Iso ni nasho mugira wakunzi umusaraba igihe nikingo biyamburugira bure maha imbaraga sumusi wejo. Kineza na wagirie ni wasiwa guhora bezwa wazirikana kwirindi cyaha barimba nanjye nkabumva ibihimbano by'urukumbuzi ibyo byose ndabire kanezeza umutima nibuka isezerano izo ni nazo mukira bakunzi b'umusaraba ayo n'amakuru mukira bakene taba bahora bitoza kwihangana mu mahoro bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami batarama baruhuka basoma inzandiko z'isaramu ibyo byose ndabireba kanezeza umutima nibuka isezerano sarabireba bikanezeza umutima akibuka isezerano rangurura ugeza y'amakuru kuwakunze ya reka rero tubishime muri kano kanya kandi tubifuriza umwaka mushya wa 2019 uno munsi turashaka gukorana ikiganiro kidasanzwe kandi nzi ko icyo kibazo abantu benshi bagifite
mu biganiro dukora hari igihe dukorana ikiganiro n'umuntu tukamuha ubwisanzure bwo kutubaza ibibazo byose yaba afite ibyo atashobora kuba asobanukirwa kugira ngo tumufashe kubisobanukirwa. Topike y'uno munsi turi buganireho ni topike ivuga ku kintu cyitwa impano ya discernement cyangwa se impano y'uburondozi. Hakuru nasubiza umuntu ku giti cye ku kibazo yabajije, reka tugisubirize muri rusange kugira ngo mubanze musobanukirwe ukuntu iyo mpano ikora. Iyo mpano ifite urufatiro, urwo rufatiro nirwo tugiye kuvugaho kugira ngo abantu benshi babanze barusobanukirwe. Abantu benshi bamenyereye ko impano ya discernement ari za zindi zikorera mu makanisa cyangwa se mu materaniro mu nsengero cyangwa se mu byumba by'amahombi, kandi abahanuzi baba bari aho kavuga ati wowe wakoze ibi n'ibi n'ibi ngwino wihane, undi akavuga ati Imana ibabarire rwose, cyangwa se warishe wavanyemo inda waribye warahemutse watandukanye n'umugabo watandukanye n'umugore, nibyo ngibyo bita discernement, impano yo kumenya ibyo umuntu yakoze. Hari ibintu bimwe bimeze nk'amakomedi, bimeze nk'amakinamico. Nta kuntu abantu cumi baba bicaye cyangwa se barenze 15 20 uvuga uti hano harimo umuntu w'umushomeri ngo nahaguruke. Mu bantu 15 20 sirito muri Afrika, kuko ibyo ngibyo ntago hano handi buraya ntago bikunze kubaho. Yego hari abapastori cyangwa se abitwa ngo abakozi b'Imana babikoresha, nabo dushobora kubavugaho kuko iby'i Buraya n'ibyo muri Afurika biratandukanye. Akakubwira ngo hano harimo umushomeri nahaguruke aze hano tumusengere. Ubwo yahaguruka akajya imbere bakamusengera akavuga ngo bandondoye, cyangwa umugore wavanye inda cyangwa se umukobwa wavanye inda cyangwa se wibye cyangwa se wagize gute. Reka mbabwire bene data, nta kuntu mu bantu 15 habura mu bashomeri, nta kuntu mu bakobwa bageze kuri 4, 5, 6 habura mu wavanye inda, barazikuramo buri gihe n'ubuzima bwa buri munsi. Ntabwo haburamo ubeshya, ntabwo haburamo wagambanye, nibyo harusange. Ibyo ni byo abantu bita discernement. Tugiye kurebera hamwe itandukaniro ryo mu gihe cy'itorero rya Kristo no muri iki gihe turimo. Impano ya discernement igendana n'ikintu cyitwa impano y'ubwenge. Ubwenge, nimusoma igitabo cy'imigani murasanga Salomo avugishwa hanura ku bintu byitwa kuwitwa bwenge. Muhere ku gice cya mbere cy'imigani mu gisome muzasanga Salomo avuga imigani ariko yahishurirwaga n'umwuka w'Imana avuga kuri Kristo mu buryo butazwi, mu buryo bw'amayobera cyangwa se mu buryo bw'ubwiru. Uwo bwenge si wundi wavugwaga mu migani, ni Kristo. Kristo niwe bwenge. Urufatiro rw'intumwa kugira ngo babashe gukoreshwa n'umwuka w'Imana turaza kubisoma, nabyo ndabaha ibyanditswe byinshi mufate umwanya mu bisome, muzasanga ngo ikintu cya mbere yabahaye, ikintu cya mbere yabahaye, yabahaye ubwenge. Ubwenge yabahaye bwari ubw'iki? Bwari ubwenge bwo kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe, kandi bukaba bwari ubwenge bwo kugira ngo bamenye uko babana n'abisi baba hagati y'amasezerano. Niyo mpamvu muri Matayo ababwira ati mugende n'ubwenge, mugire ubwenge nk'inzoka, mugire ubwenge nk'inuma. Rero bagenda atanga urugero rwo guha ubwenge, ubwenge, ubwenge. Tujuru ikintu kifite urufatiro ku mpano zose n'ubwenge. Nisome igitabo cya Yakobo kirakubwira ngo nimugira amakimbirane mukaryana mugasubiranamo ngo ubwo bwenge ntago ari ubuva mu ijuru ngo ni ubwenge bw'abisi ngo ni ubwenge bw'abadayimoni ngo kuko ubwenge buva mu ijuru buraboneye, buca bugufi, bufite urukundo, bugwa neza, burihangana, bufite kwicisha bugufi. Urumva ko hariho ubwenge buva mu ijuru, hakabaho n'ubwenge bw'abadayimoni. Discernement rero ishingiye he? Ishingiye kuri icyo ngicyo. Ishingiye ko usobanukirwa umwuka ukorera muri buri muntu wese, usobanukirwa umwuka uri gukorera muri uwo mupasitori, usobanukirwa umwuka uri gukorera muri Bahati, usobanukirwa umwuka uri kuvugisha Apotre, uwo witwa Apotre, usobanukirwa umwuka w'icyamugize Apotre. Ni igiki cyamugize Apotre? Ni abantu n'Imana. Ni igiki cyamugize Pasteur? Ni abantu n'Imana.
byavuye ku mana gute ni ibihe bimenyetso bigaragaza ko uwo pastore wawe yabihawe n'ijuru cyane yabihawe n'abantu kimwe muri byo niyo discernement uwo wiyita apotre ni cye kimenyetso ni ibihe bimenyetso yaha abantu byemeza yuko ubwo bwa apotre bwiwe yabuhawe n'ijuru cyangwa se yabuhawe n'abantu usome igitabo kibaruwa Paulo yandikiye abagalatiya igice cya mbere umurongo wa mbere aravuga Paulo ati jewe Paulo intumwa itatumwe n'abantu itatumwe n'umuntu ahubwo ni Kristo Yesu wanyishuriye izi ntumwa ziriho iki gihe ni Kristo wazihishuriye cyangwa n'abantu bazituma cyangwa se n'umuntu uzituma cyangwa n'izubwazo ziyimika zikituma ubwazo mu byitwa umurimo w'Imana c'est ça le discernement discernement ishingiye ku bwenge ukarondora umuntu ibimuvugisha n'ibimugira icyo ari cyo ukamenya nimba biva ku mana cyangwa se nimba bitava ku mana tugendane rero duhere kuri fondation ya mbere avant yuko intumwa zikoreshwa n'umwuka w'Imana avant yuko intumwa zibwiriza ubutumwa ikintu Yesu yabanje kuzikorera cyambere ni ikihe tugisobanukirwe twese mufate bibiliya zanyu rero tugendane hanyuma tuze ndaza kubaha amaverse kuko ni menshi ibindi muza tuzabaha ama audio twagiye tubivuga mu ma audio ya mbere icyo twitubwira ubwa bibiliya ubusobanuro bwa bibiliya itandukaniro rya Ancien Testament na Nouveau Testament itandukaniro ry'ubuntu n'amategeko icyo Kristo yakoze ku musaraba ibyo byose ni discernement noneho nitujya mu gitabo cy'ivanjiri ya Luka. Ivanjiri ya Luka iravuga iki? Umviriza urufatiro rwa mbere Yesu yubakiye abigishwa be mbere yuko binjira mu murimo. Ni muri Luka 24 uhere ku murongo wa 44. Umviriza uko Yesu ahavuga. Yesu arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe abwira abande ari kubwira abigishwa biwe yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora maze abungura abongerera abaha ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe ngiyi discernement ya mbere Yesu yahaye abigishwa be niyo fondation yabanje kububakamo no gusobanukirwa ibyanditswe yabunguye ubwo bwenge gute ni impano yabajeho ingabira nivuye mu ijuru irabamanukira maze ibungura ubwenge bagira icyo bita ihishurirwa muri iryo hishurirwa rero umviriza ikintu cyabajemo icya mbere basobanukiwe icyo bitaga ibyanditswe ni ibihe byanditswe basobanukiwe ntabwo ari ibyanditswe bya Nouveau Testament ahubwo basobanukiwe ibyanditswe bya Ancien Testament basobanukirwa ko uhereye mu itangira ukagera mu gihe kiwe Kristo Ancien Testament ibyanditswe ari Kristo byavugaga we ko yarazanywe no kubisohoza yarazanywe no kubishyitsa yarazanywe no kubishyira mu bikorwa niwe herezo ry'isezerano rya kera ibya bigishwa be barabisobanukirwa mu by'amategeko avuga mu by'abahanuzi bahanuye byose kuva kuri Mose abigishwa be 12 intumwa zasobanukiwe ko ari Yesu Kristo byavugaga ni ukuvuga ngo basobanukiwe ko isezerano rya kera icyari cyo ko ari Kristo byavugaga ko azaza gusohoza irindi gushitsa irindi sezerano rishyashya murumva aho bitandukanira basobanukiwe itandukaniro itangiriro ry'isezerano rya kera n'isezerano rishya batasobanukiwe ko iryo sezerano cyari igicucu cy'isezerano rishya rizaza ari we Kristo basobanukiwe ibitambo sacrifice zatangwaga ko Kristo ari uzaza gusohoza kurangiza sacrifice ya nyuma abantu ntibongere gutamba ibitambo by'ihene n'intama n'inuma n'inka ni Yesu uje nk'igitambo cya nyuma ibyanditswe byari byarabivuze basobanukiwe yuko ari we rusengero rwa nyuma ruje kubaho mu isi
uretse za nsengero zari zarubatswe na ba Dawidi na ba Salomo temple za hera hahera Yesu ari wagiye ku rusengero rwa nyuma basobanukiye ko ari we gitambo cya nyuma basobanukiye ko ari we mutambyi wa nyuma basobanukiwe ko ari we uje guhindurira abantu isi yose kuba ubwoko ishyanga ryera ryatunganijwe nawe basobanukiye ko ari we gitambo kizaboneka mu marasa azameneka kandi si yose ibiherewe ubuntu bari barabibwiwe muri Ancien Testament abahanuzi barabyandika kandi amategeko arabivuga basobanukiwe ko gukiranuka kw'Imana kwari kugiye kuza kwiyereka abari mu isi aho hose bari bari muri bwa bwenge busobanura ibyanditswe bongera basobanukirwa neza ko byose Imana izabitangira ubuntu basobanukirwa ko ari we rufatiro rw'itorero ari we nkingi musingi ari uzanye gukiranuka ari uzanye iyo mpano y'ubuntu isi yose babariwe kubw'imbabazi z'ubuntu bw'Imana n'urukundo rwayo no guca bugufi kwayo ingendo ze no kugendana nawe comportement z'inyifato ye bamwigiraho baramuhamiriza baravuga tuwo twakozeho nino kizaca amaso yacu akamureba basangiye nawe basobanukirwa ko Ancien Testament niwe end ibanga rero rikomeye basobanukiwe n'indi niri amategeko basobanukiwe neza yuko amategeko icumi ariwe yavugaga ariya iriya di commandement yari Kristo ibyo nzabibaha mu yandi mahoge bazayashaka tuzayabaho twarabisobanuye basobanukiwe ko amategeko y'imihango n'imigenzo byakuweho en fait niyo mpamvu Paul amuvugaho ngo Yesu Kristo niwe byose muri byose rero ntago bishoboka mu mpano ya discernement cyangwa se n'izindi mpano zose abantu bakoresha mu maeglise yabo cyangwa mu makanisa yabo ngo ukoreshwe n'umwuka wera udafite impano yo kumenya ibyanditswe ntago bishoboka izo mpano iyo zikoze zitazi ibyanditswe biba ari akajagari discernement rero ikora gute ibanza ikaguhishurira Kristo n'ubwira ubwiwe ikaguhishurira Imana muri Yesu Kristo ikaguhishurira imbuto za Yesu Kristo iyo mpanika ubwenge bukaguhishurira imiterere ya Kristo n'inyifato ya Kristo akiri mu isi n'urukundo rwa Kristo n'ubuntu bwa Kristo no guca bugufi kwa Kristo n'ubugwaneza bwa Kristo ukabanza ukahabwa ishusho y'imibereho y'Imana mu mubiri ikiri mu isi ariyo Yesu Kristo ugahishurirwa igitambo cye ugahishurirwa ubuntu bwe ugahishurirwa guca bugufi kwe ugahishurirwa imbabazi ze none ukazahishurirwa n'itorero rye uko yarigenjeje uko yarihuje uko yaryejeje uko yaritunganije uko yaribabariye uko byose ukabishurirwa ishusho yo gukiranuka mu buryo bw'impwemu y'ubumana ukayihabwa mu bwenge bwawe abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe comportement y'Imana utarayihishurirwa ntago bavuga ngo baye pasteur ngo baye apotre ngo baye prophète ngo baye bishop ngo baye revera utazi ibyanditswe ntago bishoboka iyi mpano rero ikora gute Yesu ni cyitegererezo Yesu niwe cyitegererezo cy'umuntu cy'umukozi w'Imana cyangwa se umupastor umuvugabutumwa uhagaze imbere y'abantu avuga ngo arakorera Yesu iyo ufite impano ya discernement iyo avuga iyo akora inyifato ye ingeso ze uhita umubonamo koko ko umukoresha ari Kristo kuko comportement y'uwo mu pasteur uwo muvuga butumwa uwo mu apotre mu by'ukuri yikomporta yitwara yifata yera imbuto nk'iz'umukoresha ari we Yesu Kristo c'est ça le discernement kubera iki kuko Yesu wabanje kumuhishurirwa wowe icyakare umuntu wamaze guhabwa iyo mpano ya discernement a discernement makanisa akayamenya n'aba Kristo akamenya nabo bita abakozi b'Imana uti gute Yesu ntago yaraje gusubiza urusengero rw'amatafari handa abantu bateranira ntabwo Yesu yaraje gusubizaho bya bitambo basa by'amafaranga Yesu ntabwo yaraje gusubizaho ubutambyi bwo mu gihe cy'abarewe
kuko ubutambyi bw'igihe cy'abarewe burangirira kuri we. Ibitambo byose birangirira kuri we. Gukiranuka kose kurangirira kuri we. Ntago Yesu rero wamuhishuriwe neza n'urusengero ubwarwo niwe rurangiriraho, niwe ende y'ikanisa, niwe ende y'urusengero rw'inyubako, niwe rusengero rw'Imana, niwe wabawemo n'Imana. Noneho ubu buzima bwe nibwo azagatereka mu bantu. Umushiki wacu rero yatubajije ati udiserena gute iyo umuvuga butumwa yicaye imbere y'abantu akigisha, kuko nahishuriwe ibyanditswe ko biganisha kuri Kristo mu rusengero, mu mategeko, mu buntu, mu rukundo, mu kwicisha bugufi, mu kwihangana, mu kwirinda, iyo shusho y'itorero uko igomba kumera. Kandi Yesu akaba yarahuje abantu ngo babe bavandimwe muri we, akavuga ati babiri kimwe batatu bateranye mba ndi kumwe hagati muri bo, ngo nigeze agaragaza ko abantu bagomba guteranira mu makominote cyangwa se mu maeglise different. Uhita umenya uvuga uti ibi bintu turimo ntago ariko vision ya Kristo yari imeze. Ni ukuvuga ngo discernment igufasha kumenya vision ya Kristo yatanguje akiri mu isi ku itorero ryiwe, noneho bikaguha no kumenya kw'abantu izi vision barimo z'amakanisa bashinga afite amaki de droit bidahuza n'ibya Kristo. Ntago bishoboka kw'abantu bakora eglise yitwa Pentecote, abandi bakora restoration, abandi bitwe Zion, abandi bitwe Vivante, abandi bitwe Assemblée de Dieu, abandi bitwe Leterien, abandi bitwe Anglican, abandi bitwe Catholique, abandi bitwe Témoin de Jéhova, abandi bitwe Adventiste, abandi bitwe Apostolique, abandi bitwe Orthodoxe, bose ntibahuza. Ntibabyumva kimwe kandi bitwe ko basenga Imana imwe, bizera umwami umwe ariko ntibahuza. Ntibabyumva kimwe. Ibyo rero si ibya Kristo. Ni iby'abantu, kuko ibyanditswe bitwereka ishusho y'ibya Kristo kigomba kumera. Isi yose umugeni wa Kristo agomba kuba afite ukwizera kumwe, umwami umwe, intekerezo zimwe, inyifato imwe, kwizera kumwe, umwuka umwe, umubatizo umwe, kuko ni abavandimwe muri Yesu Kristo. Discernment rero iragufasha kukwereka yuko ibiriho bititwara nk'uko Yesu yari yakoze itorero. Ubwo nibwo bwa bwenge bwo gusobanukirwa ibyanditswe. Dukomeze. Iyi ni verse tuberetse ya abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe. Iyo ugiye muri ijambo rya abungura ubwenge basobanukirwe ibyanditswe, ni murebe imyaka abapasiteri benshi bafite amakanisa, ariko hari ibyanditswe wababaza ntibabisobanukirwe. Ndabaha urugero, ugiye ukabaza pasiteri wawe uti ubuntu n'amategeko bitandukanira he, ntabyo yagusubiza kuko ntabwo yabihishuriwe, ntafite ubwenge bw'ibyanditswe. Umubajije uti se amategeko 10 atandukanye n'amategeko y'imihango n'imigenzo, nta benshi ntibabizi kandi ngo barize teoloji. Umubajije uti ubuntu no gukiranuka bitandukanye se, gukiranuka kw'abantu no gukiranuka kw'Imana bitandukanyira, benshi ntibabyumva kuko ntago bafite ubwo bwenge buhishura ibyanditswe. Kandi niyo base, nirwo rufatiro, niyo fondasiyo. Ubabajije uti Ancien Testament itangurira he ikarangirira he, ntibabyumva. Ese isezerano rya kera risobanura iki? Ryari rigamije iki? Ryatangiriye, ryarangiriye? Benshi ntibabikurikira, ntibabisobanukirwa. Ubabajije uti isezerano rishya ritangirira he rikarangirira he? Ryari rigamije iki? Ryatugejeje kuki? Ntibabyumva. Ese urwo rusengero, izi nsengero zisobanuye iki mu mwuka? Ntibabyumva kuko ntago bahishuriwe ibyanditswe benshi. Ubwo bwenge Imana yarabubimye, yarabubahishe kubera kudaca bugufi. Ubizi rero ukabisobanukirwa, uba ufite ubukristo buhagije kandi ufite urufatiro. Burya abantu bararwana no gukiranuka, ariko abantu turarwana no gukiranuka mu bujiji, mu buswa. Kuko urufatiro rwakaduhaye gukiranuka ntarwo tuzi, ntarwo dusobanukirwa, ntarwo dukurura, ntarwo twumva, ntarwo dufite. Niyo mpamvu rero tuba mu buzima bwo kwitugatuga ngo dukiranuke mu mirimo myinshi, mu kwitanga amafaranga niyo tubera facile, tukitanga tukubaka ama eglise, ibyuma bikagurwa, instrument, imodoka ya pasteur, imishahara, ngo rero twakoreye Imana. Ntibishoboka, ibyo birapfuye kuko ntabyanditswe uzi, ntabyanditswe ufite, ntago byaguhishuriye uwukorera uwo ari we ntumuzi. Iyo ni discernment ikorera mu bwenge. Bene data, discernment ikorera mu bwenge. Umviriza rero, nushaka kumenya neza
kunguka ubwenge bwo kumenya ibyanditswe. Uzasoma igitabo cy'Abaheburayo. Niho Abaheburayo, uwo mwanditsi w'Abaheburayo, arerekana neza impano ya discernement. Nimusoma ariya mabaruwa ya ba Paulo na ba Petero, uzabonamo ibice bibiri. Barerekana abatekamitwe, abigisha b'ibinyoma, barerekana nabo ishusho y'abizera nyakuri. Barerekana abizera b'ibinyoma bishushanya n'abizera bukuri. Iyo niyo discernement. Bararondora bakamenya abadevi ukuri, bakajyana abantu mu mategeko y'imihango n'imigenzo, bakabamenya, bakabagaragaza, bakabyandika. Kandi bakamenya n'abari mu murongo w'ukuri, Pawulo akabashingira intaya akabagaragaza. Iyo niyo discernement. Discernement ni ukuba muri position y'urufatiro Kristo yashyizeho. Igitabo cy'Abaheburayo, nusoma igice cya karindwi, mushoboye gusoma igitabo cy'Abaheburayo cyose cyagufasha. Igice cya karindwi, umurongo wa 12:14. Harerekana neza yuko ukuntu amategeko yakuweho n'ubutambyi bugahinduka. Ibyo benshi ntibabizi, nicyo kibazo dufite. Nusoma ku 8. Igice cy'umunani 6:12. Urabona ukuntu isezerano ryahindutse. Irya kera ryakuweho n'imihango yaryo y'ubutambyi, hakaza isezerano rishya ryazanywe na Yesu Kristo. Ntabwo turi mu masezerano abiri, turi mu isezerano rimwe. Abisirayeli bari mu isezerano ry'igicucu, ariko abanyamahanga bashyizwe mu isezerano ry'umwimerere orijinali. Ibyo bisome mu gitabo cy'Abaheburayo 8:6-13. Cyangwa usome hose. Nusoma Abaheburayo igice cya 10, umurongo wa mbere ugere kuri 18. Harakwereka ukuntu amategeko ya Ancien Testament abapasiteri bajyanamo abantu ngo yari igicucu, yari ombre, yari shadow, ngo y'ibyiza bizaza. Ibyo byiza bizaza byari Kristo. Yarahageze, atunganya byose, abishyira ku murongo, arabirangiza, arabipirifia. Birangirira kuri we. Hasigaye abizera bahita bahabwa umwuka ubahesha kuba abana b'Imana no kuba mu buzima bw'ubumana, umuntu akabaho mu bukristo budashingiye kuri groupe cyangwa kuri pastor cyangwa kuri apostle cyangwa kuri munyarose. Ni wowe na Kristo, Kristo muri wowe, wowe muri Kristo, muragendana. Niwe mushumba wawe, niwe mutambyi wawe, niwe mwigisha wawe, niwe mwarimu wawe, niwe byose muri byose. Ariko nuje uno munsi kureba abakristo bafite experience mu madini 5, 6, 7, 8, 9, 15, 20, 30, ibyanditswe ntibabyumva. Bo barashaka ibimenyetso n'ibitangaza mu buswa, barashaka ibimenyetso n'ibitangaza mu bujiji. Ariko iyi mpano yo kumenya ibyanditswe ntayo, kandi niyo rufatiro rwo kwizera. Nusoma igitabo cy'Abaroma igice cya 3, uhere ku murongo wa 19 kugera muri 26. Harahishura icyo bita ngo gukiranuka kwaje, kuko hariho gukiranuka kw'abantu ubwabo, hakabaho no gukiranuka kwazanywe n'Imana. Ubisome muri 3:19-26. Usome kuri 7, Abaroma rimwe ugeze kuri 12, ukuntu amategeko yatubereye no mu Bagalatiya yatubereye umushorera utugeza kuri Kristo. Kera abantu bari bararongowe n'umugabo witwa amategeko, ariko Kristo aje amategeko uwo mugabo avaho, kuko amategeko yatumaga umuntu yitugatuga ngo yihe gukiranuka, ariko bikamunanira. Ariko Kristo haje biba otomatiki, uw'umuhanze amaso wese akamwizera amurema mu uko gukiranuka kwiwe. Nusoma mu Baroma igice cya 10 uhere ku murongo wa 5, igice cya 10 uhere ku murongo wa 1 ukomeze kugira kuri 5. Urumva ukuntu Paulo abihishura neza, akavuga ngo ndasaba ko abisireli bakizwa, ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko. Diserimi guhishura gukiranuka kwa Yesu Kristo, gukiranuka kw'Imana uko ariko, ukagusobanukirwa, ukagwishukirwa, ugahita wemenya ko gukiranuka kwawe gupfuye, aho ugomba guhabwa uko gukiranuka kwazanywe na Yesu Kristo. C'est ça le discernement. Discernement icisha bugufi umuntu akirondora ubwe mbere yuko ajya kurondora abandi. Ukirondora ukimenya faiblesse yawe n'intege nke zawe, ko n'ubuswa bwawe n'ubujiji bwawe, ukayamanika ukavuga uti, Kristo ndashaka uko gukiranuka nanjye ukumve, ukakugirira umutwaro, ukagusaba, kandi amaherezo uko gukiranuka ukazaguhabwa. Muze kubisoma. Nujya gusoma igitabo cy'Abakorinto ba 2, igice cya 3 uhere ku murongo wa 5 ugende ugeze kuri 13:4 ugende ugeze kuri 18. Niho tubona ukuntu habayeho itandukaniro rya Ancien Testament na Nouveau Testament. Bamwe bagumye mu bya Mose n'imihango, bagira igitwikirizo n'inyegamo.
abandi bahitamo guhindukiriza imitima yabo kuri uwo Yesu Kristo inyegamo n'igitwikirizo byari bariho bibavaho abandi babigumamo n'ubu Paul aravuga ngo nabugingo n'ubu bya Mose bisomwa ngo iyo nyegamo ihora ku mitima yabo ntibamenye ko yakuweho na Yesu Kristo c'est ça le discernement ni impano igwishurira position yo gukira no kugomba guhagararamo mbere yo kujya ngo kurondora abandi ngo wabarondora urabarondora naho utarirondora utazo kwizera uhagazemo nicyo kibazo twebwe abantu ntabwo tuzo kwizera duhagaze ariko dushishikazwa no kurondora abantu natwe ubwacu ibya bibiliya tutabyumva ari inyanja nusoma nyine mu bikorinto ba kabiri igice cya 11:15 Paul arakwereka Yesu wundi Yesu Pilate waje Yesu ukorana n'intumwa z'ibinyoma Yesu ukorana n'abigisha b'ibinyoma Yesu w'amafaranga Yesu wa prosperity Yesu uturisha amaturo Yesu utangisha ibya cumi Yesu ukoresha action de grace Yesu usaba amashimwe inyuma y'umwaka fin de l'année Yesu usaba amafaranga ya anniversaire kugiye gukora anniversaire Yesu wundi usabiriza amafaranga ngo yo kubaka inzu y'urusengero rw'Imana kandi urwo rusengero ari Kristo ari wowe Yesu utegeka abantu ngo kugura ibyuma n'amakaro n'ama decoration iki ngo barashaka ngo kubakira Imana heza ngo nabo batuye heza kandi bakabikora mu mubiri babandi babayobora akaba aribo babyungukiramo bakabiguramo amajipe bakabiguramo amazu bagatwara abana babiburaya ku mishahara yanyu kudufaranga twonyu twagafashije bene wanyu n'icuti zanyu n'abavandimwe banyu discernement c'est quoi ikwereka ubuswa n'ubujiji bwawe discernement irakujyanika kugeza mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 15 ukamenya igihe itorero rizima ryatandukanye n'idini ry'abayuda ibyo turimo rero uno munsi bene datangarutse ushaka kubabwira ngo dufite ikibazo gikomeye ni gute twabesha ngo turi mu by'Imana turi mu by'umwuka tukaba turi mu mashyari turi mu nzangano turi mu bwibone turi mu matiku turi mu bugambanyi turi mu kwikakaza twanga ukuri tudakunda ukuri hanyuma tukavuga ngo turi mu kuri kw'Imana nujya guhishukirwa imibereho y'itorero rya mbere ry'abizera nuri soma neza ukurikirana amateka yabo n'intumwa iko bifataga ukaza ukabikurura ukabizana mu gihe nk'iki ngiki turimo inyifato y'abapastori n'abavugabutumwa b'iki gihe n'abahanuzi b'iki gihe n'inyifato y'abakristo b'iki gihe imbuto z'iki gihe ziriho zo kwirema ibice ama division yuzuye murahita musanga discernment imitwereka yuko ibiriho atari bya Kristo ntaho bihuriye n'ibya Kristo c'est ça le discernement discernment imikwereka position yaho hagaze ibyo wizera ibyo ari byo umwe kugukoreramo wariwe mbere yo kujya mu by'abandi discernement imikwereka nivo y'urukundo hagazemo n'ukwizera uhagazemo kuko iyo umaze kuba mu byanditswe biguhishurira ubwenge biguhishurira Kristo sinzi ko ibi bintu muri bo byumva nibyo biguha urufatiro rwo kunesha za ntege nke za gutsikamiraga nibyo bikubatura bikakubatura za ntege nke wari ufite kuko icyo Imana idusaba si inkomezi nyinshi zo kujya mu bintu bijyananye na bivuga gute inkome energy nyinshi imbaraga nyinshi dukoresha mu gushaka gukiranukira Imana naho ngaho bitandukanira ni ukuvuga ngo umuntu ntago muri we afite energy yo gukiranukira ya ntago bishoboka ko uwo inkomezi zawe umuhate wawe bishobora kuguhesha gutunganyira Imana no gukiranukira Imana ntago bishoboka kwitanga kwawe ntigukanga Imana banzu hishurirwe Yesu Kristo igitabo cya Luka kiravuga ngo Yesu niwe uvuga ayo magambo aravuga ati nta uzi data kiretse umwana nta uzi n'uwo mwana kiretse se Imana ngo nuwo uwo mwana yashatse kuyimenyesha none se ni gute wakwigisha ibya Kristo atarakwimenyesha atarakwihishurira ni gute waba umunyempano nigeze kubabwira audio y'impano ndababwira ni hari impano zitandukanye ariko hari impano zo buryo butatu impano hari impano kavukire impano karemano umuntu avukana
uburyo bwo kuririmba, mu buryo bwo kumenya, mu buryo bwo bwo gukora guhimba himbo tuntu tuntu twakwita sinzi uko batwita guhimba himbo tuntu nyine umuntu ahanga bibaho. Iyo ibyo bintu byerekeje mu badayimoni birakora, kandi iyo byerekeje mu by'iyobokamana bigakora, none abantu bagafata iyo mpano karemano bakayitirira umwuka w'Imana, kuko ngo bari mu makanisa. Nta mwuka w'Imana waha umuntu impano zivuye mu ijuru atarabanza gusobanukirwa ibyanditswe uwo bivuga, uwo bihishura. Intumwa rero zari zaramaze guhishurirwa neza yuko ibyanditswe nta wundi byavuze n'umuntu umwe, kandi tageti y'uwo muntu Kristo yari afite tageti yo kuzana gukiranuka mu bantu kwiwe no kwemeza abantu ibyaha ari twe batwebwe, kandi tageti kwari ukugira ngo abantu babumwe biyunge nawe urukundo. Urwo rukundo se murabona ruhari, ruri hehe? Ahubwo hari umwiryane n'inzangano n'isubiranamo. Urumva ngo apotre wo muri ya kanisa ngo na apotre wo muri ya kanisa ngo barareba na yingwe, barenda kwicana, barenda gutukana, barenda kurugwana, barapfa amafaranga, barapfa barapfa abakristo abayoboke babo, barapfa abayoboke gye mbita za nido nkabita za sositomate nkabita sinzi uko nabita, mbita ibintu bimanitse muri botika abantu bari gupfa. Abo ni abakozi b'Imana kweri? Disore nimekwereka ko abantu bose bagomba guca bugufi bakabanza bakigishwa na Kristo. Disore itwishurira yuko mbere yuko twinjira mu murimo w'Imana, kwitwa abapasiteri, kwitwa abavuga butumwa, kwitwa abapotre, kwitwa abakozi, tubanza kwica bugufi tukigishwa Kristo, akatwihishurira, akaduhishurira ibyanditswe kugira ngo tugendere mu bumwe bwo kwizera, tudafite inenge, tudafite gasorobo, tudafite ibizinga. Paulo ni kwa vuga, niyo mpamvu uzasanga intumwa zivuga ngo munyigane nkuko nanjye nyigana Kristo. Urumva ko babanje gutozwa kumwigana uwo metre wabo, babicyitegererezo kubisi. None murabona twebwe abapasiteri b'iki gihe n'abavuga butumwa b'iki gihe n'abapotre turi icyitegererezo kubisi, turi icyitegererezo turetse n'abisa abapagani. Eske turi icyitegererezo kuba Kristo ubwabo tuyobora cyangwa se ku ntama tuyobora dushumbya abayobokira dukurikira inyuma? Aho niho hari ikiba. Turi ibisambo, dukunda amafaranga, dukunda isi n'ibiri mu isi, turabeshesha abantu ubuhanuzi, tukababeshesha imigisha, tukabigisha prosperity, ntitubatoza kwa gukiranuka kwari muri Yesu Kristo ngo abari ko bagenderamo, kuko ntago tugufite natwe. Turigisha ibyo tudafite, turigisha ibitatubamo, ahubwo tukagendera mu binyoma bivuga ngo turi ba apotre, tugomba kubahwa nk'abakozi b'Imana, tugomba kugendera amamodoka ahenze, tugomba guhabwa icyubahiro, tugomba ya nibyo niyo escroquerie. Discernement rero subiza mwere data watubajije iki kibazo, ishingire cya mbere kunguka ubwenge bwo gusobanukirwa icyo bita ibyanditswe. Umupasiteri utazi ibyanditswe, udasobanukirwa ibyanditswe ko bivuga Yesu Kristo, ugasanga ari kwigisha amateka ya Dawidi akayashyira muri context yo kugira ngo asahuremo abantu amafaranga, akigisha ibya Maraki kugira ngo asahuremo abantu amafaranga. Ntamenye ko na Maraki tigeze ahanurira Abayisirayeli, ahubwo yabwiraga abatambyi bishe itegeko ryo gufata kimwe mu icumi Abisirayeli bazanye ngo nabo bakuremo igice cy'icumi bagomba gutura Uwiteka mu mihango y'ubutambyi. Aho usanga umupasiteri arisikoroka abantu ababwira ngo niwe uri kubibwirwa ko afite ideni ryo kwishyura Imana by'ituro, ariko ari kubyegeka ku Bakristo. Kandi Maraki ntiyabwiraga abayoboke, Maraki yabwiraga abatambyi bishe itegeko muri bya bya 14 nigeze kubabwira. Disorene man ntabwo ishobora guhishurira abantu ngo bereke isezerano barimo, biri mu kavuyo, biri vague. Abantu barashaka gupratika Ancien Testament nk'uko Abisirayeli bayibagamo mu muhate wo gukiranuka kwabo, kandi abantu barashaka no gupratika Nouveau Testament. Ntibikunda isezerano rimwe ryimuye irindi, kuko isezerano rimwe ryari igicucu cy'umwimerere ugiye kuza ari wo Kristo, ricyura igihe. Hari igihe rero benshi bahita batubaza ngo none se ngo isezerano ngo rya kera ngo riveho? Ntago rivaho, kuko isezerano rya kera narabibabwiye mu audio
n'ubuhanuzi bwa vre bwavuze ukuri kandi ubwo kuri kurasohora. Isezerano rya kera ryerekana umuhate w'umuntu ko yananiwe gukiranukira Imana, yarategereje kundi gukiranuka kugiye kuzanwa n'Imana binyuze mu mubiri wa Yesu Kristo. Isezerano rya kera ritwereka ko ibitambo bitigeze bitunganya abantu, ahubwo ryahanuye ikindi gitambo kigiye kuza gutunganya abari mu isi, abazizera bose bagahabwa ubwo bugingo. Isezerano rya kera ritwereka aho ryatangiriye ku musozi Sinai n'ukuntu ryaje kurangirira kuri Yohana Umubatiza. Yesu nawe ubwe buriya yavukiye mu isezerano rya kera, ariko umunsi yapfuye akazuka igihuzo gikingira ahera gacikamo kabiri, nibwo isezerano rya kera ryari ricyuye igihe abantu binjijwe mu isezerano rishya. Isezerano rya kera ritwereka ukuntu abanyamahanga bari barahejwe, ariko isezerano rishya ritwereka ukuntu abanyamahanga binjijwe nabo mu isezerano ry'ubugingo buhoraho. Discernement rero se kwa discernement si ukuvuga ibyaha by'abantu n'imyenda bambaye n'amavuko yabo. Ibyo bintu ni komedi za Satani, ubirimo wese biramwica. Tugaruke rero umuntu ku giti cyiwe. Pawulo aravuga ngo buri muntu wese afite ikimwerekana ho umwuka w'Imana kugira ngo itorero rifashwe. Noneho ikibazo kiravuga kiti SK iryo torero riri hehe? Rizima, rifite ubumwe, rifite urukundo, rihuje umutima, riri hehe? Iryo torero nicyo kibazo gihari. Aho niho hari probleme nini. Noneho nimba Pawulo akavuga ati buri muntu wese agira ikimwerekana ho umwuka wera kugira ngo bafashwe, abantu bose abari hanze bafashwe, nimumbwire imyaka mumaze mu Bukristo, imyaka mumaze mu Bukristo ni igiki kiberekana ho umwuka w'Imana? Ibyanditswe turabisobanukirwa ko bivuga Kristo, aho dukubitwa hasi niyo tugiye guharira n'abanyamadini bo mu yandi madini baradutsinda. Eske nimba tudasobanukirwa ibyanditswe twavuga gute ngo turahanura, turerekwa, ngo turarondora, ngo turabavuga butumwa, ngo turabapastere, ngo turi intumwa za Yesu? Tudasobanukirwa ibyanditswe uwo bivuga uwo ari we. Nsubiza rero mushiki wacu, namubwiraga yuko hariho ibikorwa byashyizweho n'abantu, hariyo n'ibikorwa byari byarashyizweho n'urufatiro rwa Kristo. Iby'abantu rero n'aya makomedi ubu turi kubona hano hanze, abantu nubwo batsitazwa n'uko tubabwiza ukuri, kuko abantu bamenyereye gushaka ko ibiriho nk'ibinyoma, uvutse wese n'uwadutse wese n'uvuga wese abishyigikira, umwuka w'Imana ntago yemera ko ari uko bimeze ko bigomba kuvugwa. Bigomba gushyirwa ahabona, ibigawa bikagawa, ibishimwa bigashimwa. Nimba uri muri fanatisme uzashima ibyo abantu bashinze, ariko nimba uri muri Kristo uzanenga ibyo abantu bashinze kugira ngo bigutere ishyaka muri wowe byo kugarura rwa rufatiro rwa Kristo ruzima Satani yashenye mu myaka 2000 ishize. Twicaye rero mu bantu, umuntu arahanura ngahita amenya umwuka umukoresha, arigisha ngahita amenya umwuka umukoresha, avuga Bibiliya ngahita amenya umwuka umukoresha. Uti kubera iki? Kuko ari kugenda anyuranya n'ibyo Kristo yahamije, akanyuranya n'ibyo umwuka w'Imana yahamije mu ntumwa, akanyuranya n'inyifato y'intumwa za Yesu n'itorero rya Yesu. Nimba Kristo yaraje kubatura abantu amategeko akayabamba ku musaraba mu gitabo cy'Abefeso 2 mu bisome, ni gute umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa ashobora kwigisha abantu akabasubiza kandi muri ya mategeko Yesu yabambye ku musaraba? Ndahita amenya umwuka ugukoresha yuko unyuranye n'ibyo Kristo yavuze ari umwuka wa Belzebuli cyangwa se wa Satani, kuko uri kuvuga unyuranya n'ibya Kristo yahamije n'iby'intumwa zahamije. Nimba umuntu ahanuye agatera ubwoba abantu ati abadatanga icya cumi ntibazabona ijuru, akavuga icya cumi mu gihe ibyanditswe bivuga ibya cumi bine, umuhanuzi ati udatanga icya cumi ari ibimana. Nimwibaze namwe, avuze icya cumi kubera ko atazi ibyanditswe, orike Bibiliya imubwira ibya cumi, gutegeka kwa kabiri 14:22 narahababwiye muze kusaba ama audio nzayabaha kugera kuri 28 ni ibya 12:2, kubara 18:25 naho ni ibya 12:2, bibaye ibya 10 by'ubwoko bune
umuhanuzi araje ngo icya 10 kimwe uwo ntagwa z'ibyanditswe arakoreshwa n'umwuka w'ubuyobe kuko atigeza hishurirwa ubwenge bw'ibyanditswe noneho arahanuye cyangwa arigishije ashyize abantu mu bubata bw'amategeko ngo bajye kwitugatuga batanga amafaranga uko kuntu bitugatuka mu muhate wabo abashyize mu mutego uwitutesha agaciro igikorwa Yesu yakoze ku musaraba cyo kubatura abantu umuntu yigeze kumbwira ngo ngurifo dukore cyane twitange cyane kugira ngo duhabwe imigisha ndamubwira ntariko iyo uvuga ngo ukore cyane ngo urahabwe umugisha Imana yaplaninze ibintu byose kuri gahunda Imana yaremeye abantu isi ibaremera amazi ibaremera imvura ibaremera imisozi itanga umuyaga ibaremera ubukonje ibaremera igihe cy'izuba ibaremera igihe cyo gutera n'igihe cyo gusarura Imana irema amafi Imana irema inyamaswa ziribwa n'izitaribwa z'ishyamba Imana iha abantu ubwenge bwo kubaka amazu ibaha ubwenge bwo gukora teknoloji ibaha ubwenge bwo gukora byose iby'umubiri wabo wifuza byose Imana irangije turemera ibyo kurya by'amoko yose ibitungo no mubiri igeza aho umugabo yaremye imuremera n'umugore w'umufasha umunezeza bakanabyara bakagirirwa umunezero wo kubona abana babo imigishiruti yongi y'Imana yahaye abari mu isi bose niyiha abantu bashaka yindi ese Imana ikora icyo gikorwa abantu bari bayihaye ni kiye cya 10 na yahe maturo ni action de grace nubuhe bwitanga umwana w'umuntu abigize mu ruhare Imana ikora ibyo ngi niyihe migisha mu buryo bufatika bw'imibiri bwo mu buryo bw'umubiri irutiyo ugendera rero muri ubwo butumwa n'izo mvugo niyo myimerere iyo myemerere cyangwa se iyo myizerere aba atesheje agaciro imigisha iruta indi migisha yose yatanzwe n'Imana ari yo gutanga umwana wayo ngo abe igitambo ikimazi cy'abari mu isi bose baba bari kw'ibyabya ubu bitesheje agaciro ubutesheje agaciro igikorwa Imana yakoze kubw'imbabazi zayo kuko yari yararangije byose mu mubiri yarabikoreye umwana w'umuntu hari yasigaye kimwe icyabatura umwana w'umuntu kikamuhesha ubugingo ni Kristo wenyine none icya 10 ya maturo n'izindi nyigisho zipfuye za prosperity zatumye Yesu ateshwa agaciro n'igikorwa yakoze ku musaraba kuko abantu ntago icyo kintu turi kugihishurirwa ngo tumenye imbabazi z'Imana n'urukundo rw'Imana no kugira neza kwayo c'est ça le problème Nimba udafite discernement yibyo wavuga gute ngo ufite impano ya discernement Hari iterabwo bari ba mu makanisa iyo utangiye guhinyura ibirimo ukagira icyo ubivugaho muri groupe muri zo eglise abapasteri ntango ninde ufite Christometre Christometre irahari ibyanditswe birakurondora bikerekana umwuka uri gukoreramo n'umwuka uri kuvugiramo n'umwuka uri guhanuriramo n'umwuka uri kwigishirizamo n'umwuka uri kuyoboreramo abantu Christometre irahari Bibiliya ivuga ngo umunyamwuka ufite umwuka arondora byose ariko we nta umurondora c'est ça le discernement hey. Umuntu araje kubera muri kwa gukiranuka kwa kumuhate wiwe n'amategeko arayarota yiyumvira ati il faut inshire église yose mu masengesho ya 40 jours kuko abo bantu badafite ijwi ry'umwuka nta n'umwuka w'Imana bigirira bose ijwi ry'Imana y'ibinyoma baritegereje kuri bishop na apotre icyo azabategeka gukora urke icyo Yesu yabategeka gukora ntibagikora kuko ijwi rya Kristo ntibarizi baza amajwi y'abantu babayobora ariko ntibazi ijwi rya Kristo eske wavuga gute muri iyo position ngo ufite ubwenge bw'Imana uwo muntu agatagetinga 40 jours ku munsi wa 40 akabavanamwe amafaranga mwarataye ibiro mwarananutse mwarabaye uducentre mwarabaye utumaneke mutaye ibiro mutaye n'amafaranga c'est ça le problème de serene mirihe rero gisere mirambwira ngo nimba ariwe pasteur wabwiwe gukora 40 genda uyikore ku giti cyawe jewe ntago umwuka arambwira gukora 40 jours Hey, ndakuvuguruza bien. Ngo Imana yavuze ngo tuyubakire urusengero. Urusengero nyabaki kandi urusengero ari jyewe. Abikorinto ba mbere 3:10. Nimumenye ko imibiri yanyu ari rwo rusengero. Urusengero ni jyewe.
mu mwuka Kristo atuye muri njye. Uranyubakisha urusengero rw'amatafari gute? Uranyubakisha urusengero rw'amabati n'amadekorasiyo koma ko atari byo Kristo yahamije. Disore nimikwereka neza ishusho y'itorero rya Kristo n'inyifato y'intumwa za Yesu Kristo muri Nouveau Testament n'ubumwe bwabo n'urukundo rwabo no gushyira hamwe kwabo. Murekane n'aya madiserene ameze nk'ay'abapfumu. Abapfumu nibo barondora abanyamubirimo bakababwira ibyabo byose, mwabahaye inkoko, mwabahaye ihene, mwabahaye ibifaranga mukabamenera, bakakubwira ejo hawe hazaza by'umubiri gusa. Nizo mpano ziri mu nsengero, nizo mpano ziri gukoreshwa n'abitwa ngo abakozi b'Imana b'iki gihe. Aye gute mu mpano cyenda ziri mu gitabo cy'Abikorinto Pawulo atubwira aho bene data baterana bagahuza umutima bagasaranganya ku ijambo rya Kristo, bagahanahana amagambo question réponse mu materaniro yabo, bagasangira iby'umubiri, bagasangira n'iby'umwuka, bahuje urugwiro nk'uko abana b'abavandimwe kuri papa na mama basangira ku meza. Niko n'intumwa zateranaga, mwe mukajya mu materaniro yaho pasteur yihariri ijambo n'amatangazo akabigisha ibyo ashaka byose yihimbiye mu mutwe we, mukajya mwitabira amina ibyanyuranije n'ukuri kw'ibyanditswe bya Kristo, hakabura n'umumaniko kuboko avuga ati pasteur tubanze dusobanukirwa hangaha neza, hatubwire neza tubasobanukirwe. Nta question réponse iba na materaniro nka ya yandi y'ubucakara aturuka muri Vatican, aho padiri utamubaza ijambo na rimwe kubyo ari kwigisha mu mihango yiwe. Iko n'abarokore bame tumeze, nta question réponse, nta gusaranganya. Ariko mu mpano cyenda impano yose yarakoraga mu bavandimwe, Pawulo agenda agaragaza kenshi mu cyubahiro cy'intumwa yuko bababazwa, yuko batukwa, yuko bari inyuma y'abandi, yuko barenganirizwa umusaraba wa Kristo. Urabyumva, waza kureba biki gihe bararwana n'icyubahiro cy'umubiri, bararwana no kugara no kumenyekanira ku bifatika za jet privé, za limousine, za Porsche, za Ferrari, za hama nizo barwanira ngo nabakozi b'Imana, mu gihe intumwa za vre zitangaga kugira ngo zipfire ubutumwa bwiza zibabazwa kandi zikabinezererwa. Iyo niyo discernement. Reba inyifato y'intumwa n'intumwa z'ubu, reba itandukaniro. Bahinduriraga abantu kuberekeza kuri Kristo, kubashyiriza kuri Kristo, ntabwo bafasha abantu ngo babagire imbata. Reba iby'iki gihe, abapasiteri bagize abayoboke babo imbata, babagize abayisikarave babo. Niyo mpamvu ubona abakristo bagenda n'imishiha, ubona bahora bashavuye, bahora batongana, nta munezero, nta rukundo, ntibasinzira, stresse zarabarenze. Ko ni amateraniro n'imyizerere by'abadayimoni. Horuka ibya Kristo bizana umunezero. Resistance z'abari mu bya Kristo bizima no mu mibabaro baranezerwa. Intumwa itorero banezezwa n'iyo barenganijwe ubutumwa bwiza. Gye bahati nzanezerwa iyo abantu bantuka, iyo bavuga nabi, iyo bansebya, kuko Bibiliya ivuga ngo muzaba muhiriwe niba batuka babarenganyiriza ubutumwa bwiza. Niyo mbyumvise umurongo ya simba ndishima, niwo munezero w'abizera. Tunezererwa mu bibazo, tukanezererwa mu bigeragezo, ntabwo ari umunezero uturuka mu bifatika, kuko amafaranga yaje, amamodoka yaje, twubatse andi amazu, twaguze indege, iyo ni iminezero y'abapagani yo mu buryo bw'umubiri. C'est ça discernement. Discernement iguhishurira imibereho y'intumwa za Yesu n'itorero rya mbere, ukabikompara n'imibereho y'abitwa abakozi b'Imana b'iki gihe n'abayoboke cyangwa se n'abakristo b'iki gihe, ukareba difference, uhita ubona yuko ntaho bihuriye. Ni sans cynique, ni noir blanc en couleur. Mukozi, iyo ureba intumwa uko zabwirizaga mu bwitonzi, zikabwiriza nk'iziganira ziri mu rugwiro zifite bien kabisa, ariko izubu ni intimidation, ni iterabwoba, bakina karate, batera amaboko, barasakuza ku mamikorofone, barazamura ijwi mu ndangururamajwi z'amabafure, ukabona barakoresha imbaraga nyinshi kuko biri muri mekaniki, mu gihe abandi bo kwivugira mu buryo simple nk'uganira, umwuka yahinduraga imitima y'abumva.
discernement ishingira mu guhishurirwa ibyanditswe discernement ishingira mu kureba ishusho y'itorero rya mbere n'intumwa zaryo ukareba n'ishusho y'amadini y'ubu n'intumwa zayo n'abakristo ba difference iri hehe nibyo back to the bible duhishura uraza kumpanurira ngo imana yakubwiye gutya na gutya giye bitarabimbwira itarangendera ngo nange bimishurire ndakubaza yabikubwiye ryari mwahuriye he kuko nubuzani ibitekerezo byawe n'amaranga mutima yawe hanyuma utangire kumbesha ngo ni imana yaguhishuriye nubwo wabuvuze bya vrai ngomba gusuzuma umwuka ubikuzanye muko na satani nawe avuga ibya vrai kandi yishushanya discernement kumenyesha umwuka uri gukoresha umuntu Pawulo yigeze kugenda abwiriza agakobwa kakajya kamujya inyuma ngo muragenda mwumva ngo mujye ngo mwumve kandi mwemere ngo mwizere ibyo uyu mugabo ababwira Pawulo yumva karashingira intaho ibyo yigisha ariko discernement amenya ko ari daimon iri gutera desordre akajagari kugira ngo irangaze abantu yamuvugiragamo Pawulo ari kubwiriza umwuka arambwiye iyo ni daimon yishushanyije ngiteza akajagari ikorompe Pawulo ye kugenda akomeza kubwiriza kahora kamuvangira aragacyaha daimoni kavamo kandi kavugaga bya vrai daimoni yavugaga bya vrai yari discernement Petero yamenye umwuka uri gukoresha na Niana Safia ukuntu baje gucengera mu itorero kandi batari mu itorero umwuka ategetse ko ibiguzi abantu bagurisha ibyabo byose bakabizana ku birenge by'intumwa intumwa zikagabangabanya abakene bagasangira Ananiya na Safira bari icengeze ariko inyigisho zirakubwira ngo Ananiya na Safira ngo bazize kudatanga icyacumi iyo ni bongo barabacengeze mu itorero umwuka w'Imana discernement muri Paul Petero arabarondora amenye igikorwa bakoze ko kitajyananye n'ibyo umwuka w'Imana yategetse icyabayeho mwaracyumvise uko bapfuye barabacengeze ibicengeje abapagani ibicengeje mu itorero ryejejwe ryatunganijwe naho rero bene data discernement ihagarariye priority ikibanze no guhishurirwa no kunguka ubwenge bwo kumenya ibyanditswe ndabankuraje rero nimufate ibihe byo gusoma kandi bibiliya nimushaka musome Nouveau Testament yose discernement kwereka ivanjili ya Matayo kuki yavuzwe gutya iya Mariko yavuzwe gutya iya Luka kuki bisubiranamo no ntibika bitandukanye n'iya Yohana mu Yohana ivanjili kuki bitandukanye ni iyihe mpamvu discernement kwereka ibihe bitandukanye nabo Kristo yaganiraga nabo discernement kwereka ama topics atandukanye Yesu yaganirizaga abantu n'inzego z'abantu yaganirizaga zitandukanye kuki yababwiye gutyo muyihe season mukuye kwizera muyihe comportement muyihe nyifato bari bafite icyo gihe muyihe myumvire muyihe development bari bagezemo bitandukanyeho n'uko kubera iki uhitumenye ubutumwa yabwiraga intumwa n'ubutumwa yabwiraga abana mu gakiza abizera bari baje bamusanga kuza kumwumva ku biyaga no ku misozi ese kuki ubutumwa buvugirwa mu nsengero ntibuje ku biyaga no ku misozi nka Kristo uko yabikoraga nibuge mu busitani ubwo butumwa abantu bari kuvuga kuki abantu bibanda mu nsengero gusa ntibasohoke nuko buri sengero ni nka buri rusengero ni nka mabisi narabibabwiye ni nka mabisi ari kuri gare amwe ya Nyabugogo andi ya Cibitoke abandi ya Gatumba abandi ya Musaga abandi ya Kimisagara abandi ya Kimironko abandi ya Remera noneho baracuranwa abantu bakokayi bari gukoka abantu jya murino babuza abantu niko na maeglise ameze menshi amadini mumbabarire mbibabwire niko gembo n'imikorere yabo barwanira no iri dini rirwanira gutwara abantu nirikarwanira niyo mpamvu abapagani baza mu maeglise bagahita bihutira kubabatiza vuba kugira ngo babafate mu kamasho ko kutazabacika iteka yiyumvemo mu mwuka ko adresse ye ari iriya ariko muri Kristo ntago afite adresse ya Kristo kuko aho hantu nta Kristo haba bari mu byabo bari mu mishinga bari mu bifabrikano byabo bidahuza n'umurongo n'inyifato Yesu Kristo yashyizeho c'est ça le problème naho ikibazo kiri umuntu akazi cyaravuga ati narakijijwe muri uyu mwaka uyu n'uyu nakoraga protocole nari umuririmbyi nari umu
nakoraga muri departement de décoration y'aba mama ya développement ntago ari bya Christ byo ni by'abantu ni by'abantu bihangiye n'uwo mu pastere wawe n'uwo mu bishop n'umushinga yakoze soit ni umuntu umwe soit ni yakagrupa gatsiko k'abantu kitsinda bikize hamwe bakora uwo mushinga shares zabo ziraguka gitwa umurimo w'Imana ariko wajya kureba imyaka aba bakristo bamaranye nabo ntago bazi byanditswe my friend ntago babihishurirwa ubabajije ibibazo bya Bible barahunga kandi utari mu byabo wese bamwita umuyobe kumbe nibo bayobye kuko nta kibirekanaho umwuka w'Imana nta kibirekanaho imbuto z'umwuka w'Imana nta kibirekanaho ibikorwa by'umwuka w'Imana hari n'abantu batengera ngo bona bakubiswe tano ngo aba barakritika aba baracimanza aba bavuga bakozi b'Imana nabi nta narabibabwiye nta mukozi w'Imana umukozi w'Imana numwe ni Kristo niyo mpamvu mu byanditswe y'Udisera na ibyanditswe barakubwira ati Paulo na ba Petero iyo bandika baravuga ngo turabandikira bene data itorero rya Kristo biyitaga bene data ntago bitaga abakozi b'Imana ntago bitaga ba bishop ntago bitaga ba apotre ngo babihagarareho nkaho ari cyo cyubahiro oya Yohana je ibyashobora kujya kwandika kandi kabyashaka kuvuga ngo nje w'imbata ya Kristo biyitaga imbata mu buryo bwo guca bugufi mu buryo bwo kwiyoroshya kugira ngo Kristo akomeze guhabwa icyubahiro cyiwe biyitaga bene data kugira ngo biyumve ko ari abavandimwe nk'abandi bose bareshya imbere ya Kristo bose ari abana b'ubwami abiki gihe suko turi igitaba bishop ejo mwakumva nadutsweho n'umwuka usibye ko genzi ko muza uwo mwuka udashobora kumfata unamfashe eba muna nikemea bien muna nikemea bien tumubwira ati pastor umepungukiwa kabisa kwiyita apotre doktere kwiyita bishop sinzi bya bititre bihesha abana amafaranga oya ntago ari biblique biriyo niyo Paulo yiyita intumwa mu byanditswe yandikira amatorero y'abikorinto abefeso n'abandi ntago abitsimbararaho kuko kandi aravuga ngo njye w'imbata ya Kristo andaga bati bene mwene data mugenzi wanyu ndabandikiye Yesu rero abaho umugisha kubyumva discernement ishingiye ku bwenge bwo guhishurirwa kumenya ibyanditswe uwo byavugaga ko ari Kristo gutandukanya amategeko 10 n'amategeko y'imihango gutandukanya Ancien Testament na Nouveau Testament gutandukanya ubuntu n'amategeko kumenya urusengero nyakuri urwari rwo Kristo yavugaga ibintu byose ibitwara byigishije simbisubiramo dufite amaudio yabyo abazayifuza bazatwandikire muri inbox WhatsApp kuri telefone +3 36 840 11 549 tuzabahayo maudio arabyigisha neza na ufate bibiliya yawe ugirusha bitari ibyo muzapfuba muzakomeza kuba imbata z'abantu ntago muzaba imbata za Kristo kandi secret y'agakiza fati bihe wowe ubwawe kugitse cyawe ubanze wo matane na Kristo nkuko wo matana n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe kuruta uko wo matana n'idini na pastere wawe atazagira icyahindura mu by'umwuka ngo agukuze mu by'umwuka kuko nawe iby'umwuka sometimes abatabyumva afite limite kuko yagiye mu by'abantu atagiye mu bya Kristo umwami Yesu Kristo abaho umugishe mukore subscribe kuri BTB Back to the Bible NL kuri YouTube muzajya mukomeza mubona inyigisho twasubizaga mwene data kari ku kibazo yatubajije cy'impano ya discernement Yesu Kristo abahe umugisha bye tumwe bwiza buhishura ibihishwe ibyo mutari muzi cyangwa se mutamenyereye ndabasaba gutega amatwi no audio mwitonze kandi muyisubiramo kandi ushobora kuyumva wese ayishakira umwanya uhagije afite bibiliya yiwe afite bibiliya yiwe kuko izindi nyigisho zitajya zigishwa mu madini ntaho wazumva izi nyigisho ngiye kuvuga ntaho zijya zigishwa nta mupasiteri wakumva ari kuzivuga ariko kandi ni nyigisho zo kugufasha wowe kugira ngo birokore cyangwa se bikize ubugingo bwawe biguhe icyerekezo cyaho ugomba kwerekeza umutima wawe topic ngiye kuganiraho ni topic ikomeye cyane ushobora kuyumvana n'inshuti yawe ushobora kuyumvana n'umuvandimwe wawe ushobora kuyumva ni audio n'umugore wawe n'umugabo wawe na bene so muri hererekanye muyitange kuko n'uyu bwenge ni iby'umwuka w'Imana mpishurira
kandi akabimishurira ashingiye ku byanditswe akampata no kubivugaho. Ni ibintu bikomeye, ni ibintu bikomesha kubabwira ngo si inyigisho zivugwa mu madini, ntaho wazibona. Muzihe nabo bapasitere b'amatorero yanyu mubabaze impamvu batazibigisha. Ntibashobora kuzibigisha sometime kuko iryo hishurirwa batarifite, cyangwa se n'uwaba rifite akarifunga kugira ngo ritabangamira inyungu ziwe. Topike tujye kuvugaho, turavuga topike y'ibintu bibiri. Turavuga ibitangaza by'ukuri n'ibitangaza by'ibinyoma. Hanyuma twongere tuvuge intore za Kristo z'ukuri n'abakurikira cyangwa se n'abakristo b'ibinyoma. Ibyo bintu bibiri kubitandukanya biragoye, kuko muri kino gihe turimo ibintu biri vage, ibintu biravangavanze, ntago abantu bafite ukuntu babirobanura. Buriya iyo umuntu agiye guteka umuceri abanza kuyungururamo amabuye n'umusenyi kugira ngo nawuteka utaza kubera ikibazo abari buburye. Iyo ugiye guteka ibishyimbo, ibiharage, ubanza kubishyira ku nkangara cyangwa se ku isiniya, ugatoratoranyamo bya bindi biboze byamunzwe ukabishyira ku ruhande, ubundi ukabiyunguruza amazi bizamuka hejuru ugakuramo, kuko biba bimaze kwandura biboze, hanyuma bizima akaba ari bishyira ku nkono uteka. Abakristo dufite ikibazo cyo kutamenya kuyungurura ubutumwa bwiza bwitwigishwa, kuyungurura ibitangaza, kuyungurura ubuhanuzi, kuyungurura ibivugwa n'abantu. Ntago tumenya kubiyungurura, ntitumenya kuyungurura abavuga butumwa, abapasitori, abahanuzi, ngo tumenye tuvuge duti ibavuze ukuri, ariko ibi ngibi si ukuri. N'abakristo bake bafite izo mpano, bafite bagiriwe ubwo buntu bwo kumenya kuyungurura, ni bake cyane. Kubera iki? Kuko abantu badashishikajwe n'iby'umwuka, ntabwo abantu bashishikajwe n'iby'Imana, ahubwo abantu dushishikajwe n'iby'imibiri yacu irarikiye ibyo yifuza. Kino nicyo kibazo gihari, nicyo gituma abantu benshi bafite ubunebwe mu by'umwuka kubikurikirana no kubyumva, ahubwo bafite umwete mu by'umubiri, amafaranga, ibyo kurya, ibyo kunywa, imyambaro, ubuzima bw'ejo hazaza, ariko ntabwo abantu bashishikajwe n'iby'umwuka na gatonya. Kuki rero badashishikajwe n'iby'umwuka? Benshi mu batabishishikajwe nabyo nabo kurimbuka, ariko abana b'ubugingo kabisa bafite inyota n'inzara, kandi ijoro n'amanywa n'umurango barasenga ngo umwuka w'Imana bahishurire ubugombe bw'Imana, bakomenye, bahabwe ubwenge bw'umwuka wera. Tugiye rero kureba aba bantu babiri, tugiye kureba aba bashishikajwe n'iby'umwuka, turebe n'aba bashishikajwe n'iby'isi, hanyuma tubonemo ibitangaza by'ibinyoma, tubonemo n'ibitangaza by'ukuri, tubonemo intore z'Imana, tubone n'abarimbuka. Kandi byose turakoresha ibyanditswe. Hano hanze hari imyuka myinshi bitangaza, kandi abantu barayikurikiye cyane cyane bayifitiye umwete mwinshi. Ibyo bitangaza ababikoreshwa cyangwa se ababikora bafite abayoboke benshi babari inyuma, ariko abavuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana siko bafite abantu benshi babumva. Abafite ibitangaza uko byaba bimeze kose nibo bafite ababayoboka benshi. None iyo uganira n'abantu barakubwira ngo yangu ibitangaza bigomba kubaho, ngo kuko na Yesu ngo yakoze ibitangaza, ngo kuko n'intumwa zakoze ibitangaza, urumva abantu babivugira kuko babisoma mu nyuguti, babisoma muri Bibiliya, ariko ababivuga gutyo ntago bazi impamvu y'ibitangaza, impamvu byabagaho. Nufata Bibiliya yawe ukagenda usoma, hari intego yatumye Yesu ubwa mbere akora ibitangaza. Icya mbere, Yesu ntabwo yarazanywe no gukora ibitangaza. Yesu yarazanywe no kubwiriza ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Ariko kandi Yesu ubwo twatangiye kujya rero mu ruhande rw'ibitangaza bizima, abo yabwirizaga yari abazi, yarazi imitima yabo kwimeze. Nusoma Ivanjili ya Yohana, Matayo, Luka, yose iragenda ikwereka ko Mariko, Yesu abo yigishaga yarazi ibyo bibwira mu mitima yabo. Umudugudu wose yageragamo nawe yabwirizaga ubutumwa, yarazi ibyo bibwira, nimba ari bipinga, nimba ari abantu bigomeka, nimba ari abantu bahinyura, nimba ari abantu binangira imitima babishaka, abanyedini, nimba ari abantu bashaka ibitangaza bijyananye n'irari ryabo, nimba ari abantu kandi bashaka agakiza by'ukuri, imitima yarayirondoraga yose akayimenya. Tugaruke rero,
icya mbere cyazanye Kristo bwari ubutumwa bwiza bw'ubwami, kubabwira ngo ubwami bw'Imana burabegereye, ubwami bw'Imana buri hafi, ubwami bw'Imana buri hagati muri mwebwe. Ubwami yavugaga rero niki? Iyo avuga ubwami, abantu bahita batumbera ikirere ngo ubwami ngo tuzajya mu ijuru hariya ngo niho ubwami buri. No, ubwami Yesu yavugaga ni ugukiranuka, kugororoka kw'Imana kwari kuje mu bantu, yarazanye mu bantu bazizera. Icya kabiri, ubwami bw'Imana yavugaga ni itegeko ry'urukundo ryari rije kubibwa mu mitima y'abantu. Ubwami bw'Imana yavugaga ni imbaraga z'umwuka wera zari zigiye kumanukira abizera, kandi ubwami bw'Imana yavugaga ni imbuto z'umwuka wera. Ubwami bw'Imana yavugaga ni ibyiyumviro, ibitekerezo by'Imana byari bije kuza mu bazamwizera bakemera kumwakira mu bugingo bwabo. Ni ubwami bw'Imana niwe wivugaga, Yesu Kristo, imibereho ye, ubuzima bwe, ubugingo bwe, imiterere ye, ubumana bwe, nibwo bwami bw'Imana. Byari bije hehe rero? Byari bije gutura mu bantu. Mu butumwa bwiza rero yavugaga Kristo, yabonaga ko hari imitima yinangiye idashaka kubwemera. Niyo mpamvu ubwo butumwa yavugaga bwagombaga guhita bugendana n'iki? Bugendana n'imirimo. Imirimo yagombaga kubuherekeza, kugira ngo abadashaka kwemera amagambo avuga babyemezwe n'imirimo akora. Noneho babura icyo bireguza. Kandi niko byagendaga. Yageze naho ababwira ati, nimba mutemera ibyo mbabwira, nimubyemezwe n'imirimo nkora. Ariko kuko yari azi ko bafite imitima yinangira badashaka no kwemera, nicyo mpamvu bageraga nabo bamubwira bati, oya wowe, ahubwo ukoreshwa na Belizebuli. Ikintu gituma ukora ibyo bitangaza ni Belizebuli, kuko abo banyamadini b'abafarisayo bari babuze impamvu zose zatuma abantu babuza abantu kumuyoboka. Mu magambo yarabatsindaga, mu bwenge akabatsinda, mu ihishurirwa akabatsinda, mu iyerekwa akabatsinda, mu buhanuzi akabatsinda, mu gushitsa ibyanditswe akabatsinda, mu kugira ibintu byose, mu gukiranuka yarabatsindaga. Byagera no ku mbaraga rero z'ibitangaza naho akongera akabakubita. Noneho ntibashobore kugira gute? Ntibashobore kubona impamvu yo kumurwanya. Ibitangaza rero yabikoreshwaga nuko yashakaga ko ibyo bitangaza bishimangira ya magambo avuga, kuko byari bitangaza biri kuzanwa n'imbaraga z'umwuka w'Imana muri we bikaziherekeza. Niyo mpamvu yababwiraga ngo nimba mutizera amagambo mvuga nabyo nimwemere n'imirimo nkora. Ngizi intego zatumaga rero Yesu akora ibitangaza. Ntabwo kwari gukora ibitangaza mu kajagari, ntabwo kwari gukora ibitangaza ngo kugira ngo abantu bakunde bamwemere gusa mu kajagari, kwari kugira ngo bemere amagambo avuga, bamenye ko ari we watumwe n'Imana, kandi bemere ko ari we waje kuba umucunguzi w'abisi. Icya kabiri, icyatumaga Yesu akora ibitangaza si ukwari ugukiza abantu ibibazo bafite mu buryo bw'umubiri, bari barwaye ubumuga, ubuhumyi bw'amaso, ibiragi, ibipfamatwi, nka biriya byageze naho azura Lazaro. Biriya byose kwari kugira ngo yubahishe Imana, bizere amagambo ye, bahabwe izo mbaraga zo gukurwa mu ngeso za kamere wa muntu wa Adamu wa kera apfe, bahabwe imibereho mishya yo muri Yesu Kristo. Mwizi intego zatumye Yesu akora ibitangaza. Tugaruke rero muri kino gihe cya none, twibaze twese, ibitangaza biririmbwa hanze, bikorwa hano hanze, abantu bakerekwa ko ngo umukozi w'Imana ngo yeretswe uko nari meze, ngo yansengeye, ibitangaza ngo by'indwara, ibitangaza ya cyo kubona ngo urubyaro, ibitangaza ngo cyo kubona akazi, kubona umugore, kubona umugabo, kubona promotion, kubona visa, kubona amafaranga. Ibyo bitangaza bifite iyihe ntego? Bikorerwa ngo bigamije iki? Bigamije guhimbaza uri kubikorera abantu muri public, ubikorera abantu muri public, kuki twarabivuze, kuki atajya kubikorera no hanze ya public, mu mihanda, mabarabara, mu mazu, mu bitaro, ahantu hari imbabare, hari ingorwa, cyo twarakivuze. So kuki bidakorwa gutyo, bigakorerwa mu nsengero aho bakusanyiriza abantu? Tugero kwinjira mu bitangaza by'ibinyoma,
nababwiye impamvu y'ibitangaza bya Kristo Yesu intego yabyo mwayumvise nimusoma ibyanditswe ni byinshi muraza mubona ibitangaza impamvu Yesu yabikoraga ntabwo arazanywe n'ibitangaza arazanywe no kugira ngo ubutumwa bwiza avuga bushimangirwe bwemezwe n'imirimo akora kugira ngo ibipingamizi abayuda b'intagondwa babure icyo bavuga turebe rero hamwe kubijyananye n'ibitangaza by'ibinyoma reka duhere muri Yohana Yesu ni wabanje kuvuga ku by'ibitangaza by'ibinyoma muri Yohana reka duhere muri Matayo dayeri turaza kujya muri Yohana nyuma tujye muri Matayo 24 nidushaka duhere ku murongo wa kane iyo giraba ndende niyo mpamvu ushaka kugira ngo uyikurikirana wese yitonde yumve ukuntu bitangaza by'ibinyoma biri gukoreka niko turi no mu gihe cyabyo hanyuma tumenye kandi n'ibitangaza bya Kristo impamvu byakorwaga tutandukanye tuyungurure niyo ntego ndimo ndashaka gufasha abadukurikirana muri Back to the Bible babashe kuyungurura ibyanditswe mwe kujya mupfa kumiragura icyambu cya wa wundi avuga ngo barasama ngo bakamiragura byose ntibabasha gutandukanya ibizima n'ibitari bizima ya nanjye niko nabafasha mwe kumiragura byose Matayo 24 uhereye ku murongo wa kane Yesu agiye kugabisha abigishwa biwe agabishije abamwumva kugira ngo bitonde arabayungururira agiye kubaha akayungirizo ko kuyungurura kumenya uko bagomba kurobanura ibitangaza by'ukuri n'ibitangaza by'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma b'ukuri n'abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi b'ukuri abavuga butumwa b'ibinyoma abavuga butumwa b'ukuri abapasiteri b'ibinyoma abapasiteri b'ukuri ya urumva abavuga butumwa nabo nuko b'ukuri n'ab'ibinyoma so Yesu agiye kubafasha uburyo babiyungurura nanjye ndabafasha muri kano kanya nk'abadukurikirana kuri BTB Back to the Bible kuyungurura ibya Kristo tumenye uko tubiyungurura mwe gupfa kujya mutwarwa n'impwemi zarizo zose kandi iyo byo muyiha abantu benshi bayumva abashobora kubyumva birabafasha batabyumva kandi ubwo nabo kurimbuka nta kundi ntibashaka ubugingo Matayo 24 umurongo wa kane bariho duhera Yesu dore ku murongo wa gatatu yicaye ku musozi wa Yarayono abigishwa baza hari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari ni ikimenyetso cyo kuza kwawe kimperuka y'isi ni ikihe ari kumwe n'ikiganiro akurana ikiganiro n'abigishwa biwe bari kumuhata ibibazo bya bindi usanga abapasiteri mukorana ibiganiro n'abakristo ntimwemere ko bababaza ibibazo ntago ari ibyo narabivuze ntago umuvuga butumwa agomba guhagarara imbere y'abantu ngo abacurika abacurukure abimakanya ko kumubaza ibibazo Yesu we baramubazaga ibibazo abigishwa biwe bamubazaga ibibazo maze nawe agaterura ijambo abasobanurira kugira ngo barusheho kujijuka no kumenya ibyo bifuzaga gusobanukirwa mu buryo bw'ubutumwa bwiza bifuzaga Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu ubayobya urumva arababwiye ngo birinde hatagira umuntu ubayobya stadiye kwirinda kwabo kwari gutewe n'uko hari urufatiro Yesu amaze kubaha mu rw'ukwizera kandi amaze kubahumekeraho umwuka w'ubwenge wo kubasha gushishoza ngo bamenye abayobya n'abatayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati nijye Kristo bazayobya benshi iri jambo rivuga ngo bazaza biyitirira izina ryiwe ko ari bo Kristo bazayobya benshi rifite ubusobanuro bwinshi mu buryo bw'umwuka icya mbere bazaza bafite umwuka w'ibimenyetso n'ibitangaza kandi bavuga yuko babikora mu izina rya Yesu Kristo abavuga butumwa abapasiteri abaprofete benshi ibyo bakora byose bavuga ko babikora mu izina rya Yesu Kristo ariko murazi yuko iyo birangiye birangizwa n'amanverope birangizwa no kwitanga amafaranga birangizwa no kumupangira ngo ibintu byinshi kumugurira imodoka amatike y'indege amajet privé amazu n'ibindi urumva rero bazayobya benshi kuko bakoresha umwuka wo kwiyitirira ko ari umwuka wa Kristo ubakoresha bazayobya benshi kubw'ibitangaza by'iki by'ibinyoma
muzumva iby'intambara nimuwazi intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza turasimbuka kuko turacyari mu buhanuzi bw'ibinyoma ku murongo wa 11 n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi iyo tuvuga abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bakayobya benshi ibi bintu byatanguye kuva mu gihe cya Kristo azamuka ubwo itorero ryatangiraga ivuga butumwa ry'intumwa ryahise rikurikirana inyuma yabo Satani nawe yahagurukije abahanuzi benshi b'ibinyoma n'abigisha benshi b'ibinyoma kuvuga ngo ibi byatangiye kuba imyaka 2000 irashize byatangiranye ni n'ububyutse n'ikanguro ryo mu gihe cy'ibyakozwe n'intumwa so hano muri kino gihe rero iyo haje ubutumwa buvuguruza ibyo binyoma bimaze imyaka 2000 byarubatse amadini n'ibisengero by'ibibazilika binini n'izi nsengero zose ziri gusoreshwa muri ibi bihugu byo hirya no hino iyo haje inyigisho nk'izi tuvuga ahubwo bahita bahindukira bakavuga ngo nitwebwe ngo abigisha b'ibinyoma oya ntago twaba turabigisha b'ibinyoma ngo tuganishe abantu kujya kuyoboka Yesu Kristo wabambwe ku musaraba ngo bamutunge mu bugingo bwawe ahubwo abangaba bigisha abantu ko ngo abantu bagomba kuba bafite adresse yaho babarizwa mu gusenga bagomba kujya baterana dimanche byanka byakunda abo nibo bigisha b'ibinyoma kuko batimika Kristo mu bugingo bw'abantu ahubwo bategeka abantu kuba abaprisonniers bayo ma église ya dimanche no kubabwira ngo mugomba kuba mufite adresse nimwibaza abantu binjira ma église dimanche bakayitarira ko ariyo adresse yabo ariko adresse ya Kristo mu bugingo bwabo ntayibaho nta niyo bafite murumva ko biteye ubwoba kandi biteye agahinda wowe ubwawe nta Kristo ufite mu bugingo bwawe nta na manifestation ya Kristo ikurimo nta n'impano za Kristo zikurimo nta n'ubwenge bwa Kristo bukurimo nta n'ugukiranuka kwa Kristo kukurimo ariko ufite adresse y'inyubako ya dimashi ujya gusengaho kandi aho usengera imyaka uhamaze ntacyo hakumariye ntacyo hakungura mu by'umwuka ntago hahindura ubugingo bwawe ntago hica imirimo ya kamere gukoreramo ntago aguha ubwenge bw'ijuru ariko ukavuga ngo ufite adresse iyo adresse irapfuye iyo adresse niyo ni y'abapagani adresse y'ibinyoma turaza kubibona hano hepfo ni kuvuga ngo adresse izwi n'ijuru ni Kristo muri wowe wowe muri Kristo ubugingo buhoraho umwuka wera akorera muri iyo niyo adresse nicyo kimenyetse ijuru rizi nuko ufite umwuka wa Kristo ubukoreramo kandi aho araribonekeza arigaragaza ntiyihishahisha ibikuvamo ibyo uvuga ibyo ukora byerekana ko kabisa ko adresse yawe muri Kristo akurimo murimo wabaye urusengero rw'Imana nyakuri ya nidukomeza tukamanuka tukagera kuri 23 ngo icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano nundi ati ari hano ntimuzabyemere kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba byashoka kuri 23 icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano ibi bintu byo Yesu yavugaga iri jambo mugira ngo ni ibiki Kristo ari hano niba abantu bakora ibitangaza babikora mu izina rya Yesu murumva bamuvuga bya hatari bavuga indimi nyinshi noneho bakabikorera mu nsengero zitandukanye ariko abantu bagahuruza abandi bababwira ngo nimuze kureba umukozi w'Imana na kayaje arakora ibitangaza araza kuguhanurira araza kukubwira ibyawe araza kugusengera ibyawe biboshwe arabifungura n'iri jambo Yesu yavugaga bazababwira ngo dore Kristo ari hano abantu bahuruduke bajeyo si ukuvuga ngo nuko uwo muntu azaba ari we Kristo nuko akoresha izina rya Kristo mu butumwa avuga bw'ibinyoma n'ibitangaza akora abikora mu izina rya Yesu Kristo abantu rero bagahuruduka bajya kureba uwo muntu aho ari kugira ngo akunde ngo abakorere ibyo imitima yabo irarikiye murumva ngaba abantu bakajya ku mastade abandi bakajya ku bibuga by'imipira abandi bakajya mu biterane hirya no hino bakajarajara birukanka ngo bari kugegera gute ngo bagiye kureba ibyo Kristo ari bubakorere binyuze ngo mu mukozi w'Imana nibyo rero Yesu yavugaga agabisha abigishwa be bazitonde kwirukanka inyuma y'abantu bajarajara hirya no hino ngo bagiye kureba umukozi w'Imana naka bagiye kureba umukozi w'Imana naka abikora mu izina ryande ngo mu izina rya Yesu Kristo
Yesu akavuga ngo bazakora ibitangaza bikomeye. Murumva ko hari ibitangaza bihishijwe n'ubu bikiri bito, kinoge biracyari bito bito, kuko ari cyo gihe. Iki gihe turimo ni gihe cy'umwijima, ni gihe cy'umwiza, ni gihe cya Satani, ni gihe cyo gusohoza ibyahanuwe n'ibitangaza, kugira ngo abantu barimbuka, barusheho kugwira, barusheho kujya ahagaragara, bakunda ibitangaza bajya habona, babikorerwe, ariko ari byo kubarimbura. Niyo periode turimo. Ariko abantu za ntore zagundiriye Yesu mu mitima yazo ntago zikangwa na biracitse, ntago zikangwa n'ibitangaza. Mu mago yabo Kristo arabiyereka, mu mago yabo Kristo arabarinda, mu mago yabo Kristo abakorera ibitangaza, bari mu nzu zabo, bari mu mirimo yabo, bari ku ishuri, bari activities zabo, Kristo yerekana ibitangaza. Ntago bajya kubishakira mu bandi batekamitwe bari hirya no hino biyitango n'abakozi b'Imana. Ntoya abarimbuka rero muzabamenyeshwa n'iki? Muzabamenyeshwa n'uko kujarajara ngaho bateze indege ngo bagiye mu gihugu kinaka kureba umukozi w'Imana, bagarutse mu kindi ngo bagiye kureba umukozi w'Imana ukora ibitangaza, basimbutse bateze indege bagiye mu kindi gihugu kureba umukozi w'Imana, abandi bateze amabisi, abandi nibi Yesu yavugaga kujarajara kw'abantu bakubitira hirya no hino ngo barajya kureba Kristo aho ari, bakorera ibitangaza by'ibinyoma bibayobya. Aha rero no kuhitondera cyane, ifo kumenya uwo mwuka ugukurura ukujyana mu bitangaza aho uturuka n'ikiwukoresha icyo ari cyo, kuko atari ibitangaza gica kamere yawe, atari n'ibitangaza bihindura ubugingo bwawe. Nidusimbuka gato tukareba muri Matayo nyine 24 ku murongo wa 26, naho twumva icyo Yesu ahavuga ko. Hano aravuze ati ngo nuko nibababwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzabyemere, kuko nk'uko umurabyo urabizi burasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko kuza k'umwana w'umuntu kuzaza. Murumva ko harimo ibinyoma bikabije bizatuma abantu bajarajara bibwira ko Yesu yagarutse kubera ibimenyetso n'ibitangaza biri gukoreka, n'abantu bazaba bahuzuye muri izo stade, buzuye muri ibyo bibuga by'imipira, buzuye hirya no hino ngo bagiye gushengerera ibitangaza. Uyu ni igihe rero turimo muri iki kinyejana cya 21 siècle, ni umwaka w'ibitangaza by'ibinyoma, ni umwaka w'imyuka y'ibinyoma, ni imyaka yo gukurura abantu bose barimbuka kugira ngo Imana ibashyire muri position imwe, kuko badashaka gukizwa, badashaka guhindukira ngo bihane. Nidusimbuka tukareba muri Matayo miro 24 nyine, umva dusomye 23, 24, 26, reka dusome Matayo 7 naho twumve icyo Yesu yagabishijeho gatoya. Ufate Bibiliya yawe tugendane 7:15. Hano Yesu aravuze, mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'intama, ariko imbere ari amasega aryana, muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari uwasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Yesu agabishije intore, agabishije itorero ryiwe, arakugabishije wowe nanjye turi kumva buno butumwa. Twirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho turi basa n'intama, ariko ari amasega, imbere ari amasega aryana. Iri ni itorero rizima, intore z'Imana, baje gucengerwamo n'abahanuzi b'ibinyoma, bacengerwamo n'abigisha b'ibinyoma. Ariko Yesu arabagabishije ko Satani yigira marayika w'umucyo, nawe yihindura ugabura iby'Imana, niko Pawulo yavuze. Bazinjira muri bene data, ariko imbere bakoreshwa n'umwuka w'amasega aryana, ari ibirura, ari ibikoko. Ubu BTB yagiye ikangurira abantu kuyoboka ibya Kristo cyane, no kugira ngo umuntu wese yiyumvemo kuba ari umwigishwa wa Kristo. Ariko tuzi ko hari amagrupu amwe amwe hirya no hino ya bene data badukurikirana kuri BTB, hazamo bamwe bashaka kubafunguramo ama eglise, kubafunguramo idini, yabona ari abantu ba grupe 15, 20, 30 akumva yababera pasiteri kugira ngo ahite abakora mu idini, agatangira kujya gushakisha impapuro za kidedura hirya no hino kugira ngo bubake idini rya Dimashi. Ayo ni amasega aryana. Reka mbabwize ukuri, ibi bintu byose mubona, reka mbabwize ukuri ntaca ku ruhande, by'aya maegrise afite ya kidedura, ubuzima gatozi
ahabwa na leta agendera munsi y'amategeko ya za leta z'abapagani. Muri muranyumva ubuho bigeze naho isi yose ifatwa mpiri. Peut-être tuzabigaruka ku zindi audio ziri imbere, aho ubu ngubu ibihugu byose ari byo biri gutanga amabwiriza nibyo bagomba kwigisha mu nsengero. Politiki bari kuyigisha muri izo nsengero zifite acquis de droit. Iyo ubutegetsi bushaka abayoboke mu matora bwifashisha abapasitere, ibya Kaisari babivangana n'iby'Imana, byitwa ko ari iby'Imana. Ndetse niyo bashaka abasirikare bo kujya kurwana za opposition bifashisha abapastori kubashakira abayoboke. Murumva uwo bigeze noneho naho amadini bazayasinyisha ku nguvu izi nsengero zifite acquis de droit gusinyira ibijyananye na homosexualité, gusezeranya abagabo ku bagabo, abagore ku bagore, umuntu n'inyamaswa. Hano nkani buraya za Amerika ho bisigaye bikorwa officielle biremewe mu mategeko muri parlement. Naho muri Afrika bizahagera, kuko mwese Afrika iranashonje kuko itabonye inkunga z'aba Illuminati n'aba Freemason b'abanyaburaya n'abanyamerika ntiyabaho. Kugira ngo ibeho Afrika yiresiste no kwibona inkunga z'ibi bihugu by'aba Freemason. Murumva rero ko amategeko azavana mu Freemason aza muri ibyo bihugu bya Afrika, bagomba kuyumvira ku nguvu, batayumviye barabizi yuko inkunga batazibona bazibahagarikira. Urumva rero abo mwijima abo mwiza nibo batunze abitwa ko ari abakristo cyangwa se ari byo bihugu bigihagaze ku muco, ntibizakunda rero. So kuvuga ngo rero ababigisha b'ibinyoma nibo bafite za eglise, nibo bafite amadini bakinguye, nibo bafite abayoboke. Urumva ariko bafite kandi kuba bagendera munsi y'ubuyobozi bw'ibihugu biyoborwa n'umwiza wa Satani, biyoborwa n'umwijima. Amategeko babategeka nayo ngayo. So rero niyo mpamvu tubwira abantu musohoke muri ibyo bintu murimo, mwimenyereze gushakira Imana mu mago yanyu, musenge Kristo mu mwimike, inzu zanyu zibe insengero z'umwuka wera, habeho amateraniro yera atavangiwe. Aho wowe mu rugo rwawe uzamenya n'uko uje umuhanuzi w'ibinyoma naze ufite ubwenge uzamumenya uzamurondora. Turakomeje. Nidusimbuka gato tukareba muri Abaroma igice cya mbere. Hano naho Pawulo na umwuka w'Imana agiye kumuvugisha ibigiye kubaho ku murongo wa 25. Pawulo avuze neza ati ngo kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramye ibyaremwe bakabikorera kubirutisha Imana rurema ariyo ishimwe iteka ryose. Urumva kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma bakaramye ibyaremwe. Uno munsi hari abapasiteri cyangwa abavuga butumwa bitwa ngo n'abaprofete babaye ibigirwamana mu mitima y'abantu. Abo bantu barabaramya, barabasenga mu mitima, babahaye icyubahiro nk'icy'Imana. Ikimenyimenyi niyo ukrititse gato ukakritika nk'uwo muntu witwa ngo n'umukozi w'Imana, umufana we akumva yagukubita, ariko ukrititse Kristo Yesu, uwo mufana ntacyo bimubwiye, ntacyo bimutwaye, kuko umwuka wa Kristo si uwumukoreramo, akorerwamo n'umwuka w'uwo witwa ngo n'umukozi w'Imana, uwo mwuka w'uwo muprofete wiwe. Kuko kugira ati yaransengeye ndabyara, yaransengeye mbona akazi, yaransengeye mbona umugabo, yaransengeye mbona ya visa, yaransengeye yarampanurira ambwira ibi n'ibi biraba. So amugira ikigirwamana aramuramya aramusenga. Urumva ko Bibiliya ivuga ngo baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, kuko icya mbere ni iby'ibinyoma nubwo byaba ibyo yamuhanuriye byarabaye, ni nk'uko n'abandi bose bibabaho batarinze guhanurirwa, n'abapagani bibabaho batarinze guhanurirwa, kuko ivubira imvura ababi n'abeza. Nuko bihurirana n'uko ari cyo gihe cyawe wakagiye kubisubizwa iby'umubiri, kuko utahawe iby'umwuka, hanyuma ugahura n'umuntu nawe Satani yagutezemo umutego akasa nk'ubikubwiraho byaba bibaye uti uyu niwe muntu w'Imana muzima, uyu niwe mukozi w'Imana. Ariko wareba tageti yiwe icyo agushakaho si kukwerekeza kuri Kristo cyangwa ngo uramye Kristo, ahubwo ni ukugira ngo akwifatire umuramye kandi akugire imbata ye n'ubutunzi bwawe mu busangire. Mu busangire abo profit abo bose mwumva ngo ni ba Cliff Dora, ubutwa ngo ni ba Austin, abo bose babaherwe cyane, ubona basigaye bashyira no ku mateleviziyo bakavuga kapitali y'ubutunzi bafite. Si ibindi bakora nuko basangiye ubutunzi n'intama n'intama z'ibigoryi cyangwa se z'abaswa zitazi kurondora, zirundarunda imitungo yazo zikabahereza. Murumva ariko Yesu ntabwo yashishikazwe n'ibifatika cyangwa intumwa ze ntizashishikazwe kuvugwaga n'ibifatika.
kugira ngo tubamenye abameze batyo nuko tuzi ko intumwa za Yesu na Kristo bashishikazwaga n'iby'umwuka baryaga bike bari batunze ibisanzwe mu mibereho y'umubiri bari abasanzwe ariko bari bafite ubutunzi bw'iby'umwuka abo bandi rero bo bafite ibitunzi bw'iby'umubiri ariko ubutunzi bw'umwuka ntabwo bafite murumva yuko ari ibintu bikomeye so rero kuramya ibigirwamana cyangwa se kuramanya ibyaremwe ikintu cyose ushiraho umutima narabibabwiye ukakirutisha kubaho kwa Kristo muri wowe ubukiramya ubugisenga Paulo arongeye abivuze mu Bikorinto bakabiri naho tukingura bibiliya yawe uharebe Bikorinto bakabiri 11 umurongo wa 13 nabaragabishije bene data Bikorinto duhere ne daire dusome iki gice muze gusoma iki gice cyose cya 11 muhere hejuru aho Paulo avuga ati ngo ariko ndatinya nkuko yanzoka yoheje Eva uburyarya bwayo ko ariko namwe intekerezo zanyu zayo byamukareka gutungana no kubonera kwa Kristo eh deja turi mu biha abantu batari mu gutungana turi mu biha abantu badafite kubonera kwa Kristo kuko intekerezo z'abantu zayobejwe kera abantu bari mu ntekerezo z'ibifatika z'iby'isi niwo mururumba buzuyemo ariko abona abo kurimbuka nubundi kuko iyo haje umuntu ababwiriza Yesu undi tutababwiye iyi topic twarayibahaye mukakira undi mwuka mutakiriye mbere cyangwa ubundi butumwa mutemeye mu mwihanganira mubikunze ariko njyewe ntimunyihanganira murumva yuko Paulo ari gutandukanya ubutumwa bwa mbere n'ubutumwa bwaje nyuma intekerezo za mbere n'intekerezo zaje nyuma yuko atari bimwe ahubwo abantu bihanganira bakumviriza abababwira ibibashuka bijyananye n'irari ry'imibiri yabo kuruta iby'umwuka kandi ngo ndibwira yuko izo ntumwa zikomeye cyane zitandusha na hato Paulo ahanganye n'izindi ntumwa z'ibinyoma ngo nubwo ndumuswa mu magambo si ndumuswa mu bwenge bamurushaga kuvuga ari intyoza ariko we yabarushaga ubwenge kandi ibyo twabiberekeye muri byose imbere ya bose byarabonetse imbere y'abantu aho yahanganaga nabo bigisha b'ibinyoma akabakubita hasi ngo mbese ye nakoze icyaha ubwo nicishije bugufi ngo mushirwe hejuru mbabwiriza ubutumwa bwiza bw'Imana kubuntu kuko Paulo yigishaga iby'ubuntu ubutumwa butishyuza amafaranga budasaba ibya cumi budasaba amaturo budasaba envelope budasaba action de grace budasaba icyo ari cyo cyose arababajije nimba yicishije gabugufi kugira ngo bo bashirwe hejuru yaba yarakoze icyaha donc we yabaye umuswa kuko atabakuyemo amafaranga nanyaza yandi matorero mbaka ibihembo kugira ngo mbone uko ngaburira mwebwe iby'Imana ntabwo yigeze asaba ibihembo nta matorero yasabye ibihembo nta mushahara yakoreraga kuko yabitangiraga ubuntu ngo kandi ubwo nari kumwe namwe ngakena sinagize uwo mbere ikirushya urumva nubwo ari mu bukene bw'ibifatika ariko yirinze kuremerera izo ntama kugira ngo atazisabirizamo amafaranga n'ibindi sinagize uwo mbere ikirusha kuko bene data bavuye i Makedoniya bankenuye urumva hari bene data mwuka w'Imana yakoresheje bari bavuye i Makedoniya bafashije Paulo baramukenura mu gihe b'Ikorinto batashoboye kugira icyo bamufasha ngo muri byose nirindaga kutabaremerera kandi nanone nzakomeza kubyirinda urumva umukozi w'Imana nyakuri rero bya binini nababwiraga kuyungurura umukozi w'Imana nyakuri ntago kubaho kwe akudepanda mu ntama cyangwa se mu bantu ukubaho kwe akudepanda kuri Kristo wamuhamagaye Kristo yabasha kumucira inzira hirya no hino akamubonera ibisubizo by'ibibazo afite mu mibereho ye ya buri munsi ariko Paulo akirinda kuremerera intama cyangwa se gusabiriza no kubashakamo amafaranga n'indamu n'andi manyanga yose y'inyigisho aravuga ngo nzakomeza no kubyirinda kugira ngo adatukisha ubutumwa bwiza ku icumi ararahiye ati ni ukuri kwa Kristo kuri muri njye nta uzambuza kwirata ntyo mu mahugu yo muri Akaya kuko habayeho amahugu amagambo menshi muri Akaya ariko Paulo bashaka impamvu na zimwe bamwirataho ko aribo bamutunze ko aribo bamugaburira ko aribo bamukorera byose ko aribo bamuha amatike barabibura basanga Paulo umwuka w'Imana afite ukuntu amucira izindi nzira arababajije ngo kuki nuko umweho mutantu ntabakunda bizimana ngo ariko 12 ngo ariko ibyo nkora nzakomeza kubikora kugira ngo nkuru urwitwazo kubashaka impamvu yo guhamya ko bameze nkatwe mu byo birata Paulo
aravuze ngo ibyo byo nzakomeza kubikora kugira ngo nkureho urwitwazo rw'abashaka impamvu yo guhamya. Ari intumwa zashakaga kwifatanya kwiyitirira ba Pawulo ko nabari abakozi b'Imana bagabura ibya Kristo bakora ibitangaza nka ba Pawulo. Urumva ni imyuka ibiri yari ihanganye. So kubitandukanya rero byasabaga ko Pawulo abigisha itandukaniro riri hagati yiwe nabo bigisha b'ibinyoma. Kuko bigisha b'ibinyoma barasabirizaga bashakaga indamu bakuraga amafaranga mu bantu mu bitangaza bakoreshwaga niyo myuka iyobya n'inyigisho zabo. Ariko Pawulo ibyo ntiyabikoraga, kuko kubaho kwe niko ari kudepanze ku bana b'abantu, ko ari kudepanze kuri Kristo wamuhagurukije kandi wamutumye mu murimo w'Imana. Niyo mpamvu avuga ngo nzakomeza kubyirata. 13 ngo bene abo ni intumwa z'ibinyoma, ni abakozi bariganya bigira nk'intumwa za ye Kristo. Murumva aho bitandukanyira ko bigira intumwa za Kristo. Ngo kandi byo si gitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo. Murumva ko kuri 14 abyeru yavuga ko Satani yigira marayika w'umucyo. Satani agabura iby'Imana, akavuga Yesu, agacyaha abadayimoni, agahanura, akerekwa, akigira marayika w'umucyo, ariko ari Satani uri kubikora. Iyo rudafite discernment, impano y'uburondozi no kubitandukanya, ntago wamenya umwuka ukurikira, ukurikira uwo ariwo n'umwuka ugukoresha uwo ariwo, cyangwa se umwuka ukwigisha uguhagaze imbere, uguhanurira, werekwa uwo ariwo. Aho niho mugomba kugira ubwenge. Ngo nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyo bigitangaza kugira ngo abakozi be nabo bigire nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka, iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo. Kandi ndavuga nti ntiyakagira untekereza ko ndi umupfu, ariko rero nimba muntekereza mutyo munyemere nk'umupfu kugira ngo nanjye mbone uko nirataho hato. Nk'ibi byanditswe nta hantu na hamwe muri Eglise n'imwe babibasomera, ntibibaho, ntibazi no kubitandukanya ibi bintu. Izi Eglise zose mubona dimanche ntabwo muzumviza inyigisho turi kubabwira, nta wazivuga kuko deja bari muri uwo mutego. Nyinshi izi Eglise nyinshi ziri muri uwo mutego, ntabwo zavuga ibi bintu. Murumva rero yuko atari ibintu byoroshye, ni ibintu bikomeye. Nidusimbuka gato tukareba muri imbaraga rero za Satani uko ziri gukora mu rwego rwo hejuru muri kino gihe, turebere hamwe mu Bitesalonike ba kabiri igice cya kabiri umurongo w'icyenda. Abitesalonike ba kabiri, fata Bibiliya yawe tugendane. Kabiri tuhere ku murongo w'icyenda. Amushaka mwera no ku murongo wa mbere, mukomeze kuri Bibiliya zanyu. Arabwira ngo giye ngabanye ugitaza kuba ndende cyane, ndavuga amaverse magufi magufi ariko ushobora guhera hejuru kugira ngo wumve histoire ndenzo. Kuza kuwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Nicyo gihe turimo rero, turi mu gihe cy'umugome nkuko byanditswe bigomba gusohora bigashyitsa ibyo by'ubuhanuzi buvuga. Turi mu gihe cy'umugome, turi mu gihe cyo gukora kwa Satani, kandi iki gihe gifite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Nibyo muri kubona hano hanze, nicyo gihe turimo. Bimaze igihe ariko ubuho birushijeho gukabya, n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Kugira ngo Imana ishyire abantu mu rubanza, ibanza guhishura ubutumwa bw'ukuri. Narababwiye ubu butumwa tuvuga ni uburi kujyana abantu mu rubanza, kandi ni ubutumwa bugiye kurondora abana b'intore b'ubwami bw'Imana abiyomeka kuri Kristo, n'abanga kumwiyomeka ko bagakomeza kwiyomeka ku bantu no ku bintu, ku madini no kuri abo bigishwa, kubigisha babo babavuga butumwa babo n'abaprofete babo n'abapotre babo. Urumva? So kugira ngo bajye mu mugabane w'abarimbuka, uko niko bimeze, nta tolerance. Ibyo byo kuvuga ngo Imana ni nyabuntu, nta nyabuntu izatuma ibyahanuwe bidasohora, ntibibaho. Ubuntu ntibubuze ibyanditswe gusohora. Nimba umuntu yinangira arinangira, abo birivuga barimbuka bagomba kubaho. Bagomba kubaho kubera ko nyine bari mu mugabane w'abarimbuka, niyo mahitamo yabo, niko bahisemo kurimbuka. Bakunda ibitangaza by'ibinyoma kandi bagakunda n'inyigisho z'ibinyoma, ubuhenzi, ibinyoma byose. Kuko banze ukuri ngo bakizwe.
n'ubu rero ukuri kuri gusohorwa, ukuri kuri kuvugwa, ukuri turi kukuvuga, n'abandi bazakuvuga, n'abandi bazaza bakuvuge, twese tuzagusha hamwe gutumbira Kristo no kugira wa mutima wari uri muri Kristo. Urumva, no kuba ufite Kristo mu buzima bwawe bwa buri munsi nicyo kimenyetso cy'uko uri umwana w'ubugingo, no kuba Kristo umusengeri wawe, umuramyi wawe, muri kumwe, ari we wabaye urusengero rw'Imana bitadepanda ngo urajya kumushakira mu nsengero z'ahandi. Muri ayo materaniro tuvuga amateraniro y'ibene data yera, nuko uhura na mwene so mu byumva kimwe n'undi mu byumva kimwe mugasoza rya jambo Yesu yavuze ngo babiri cyangwa batatu iyo bateranye bahuje umutima mba ndi hagati muri bo. Ntabwo ari uguteranira mu rusengero, yacyo ni ikinyoma, ni uguteranira aho muri hose ariko muhuje umutima. Aho udafite uwo mwene data muhuje umutima, uraterana n'umwuka wa Kristo, muri kumwe, murahuje, abandi bo kurimbuka bo bazagenda bahurize muri ibyo bibatima, muri izo nsengero, kugira ngo noneho umwuka w'ubuhenzi bwose n'ibitangaza by'ibinyoma bikorerwa imbere y'amaso yabo baramye Satani, bazi ngo bararamya Imana, maze bikururire kurimbuka, ukuri nikuza bange kukumva. Ya. 11. Nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma, kuko binangiye umutima bakanga ukuri, Imana irabareka. Irabareka kuko barayanze, barayiteye umugongo. Ntibashaka ukuri kwayo, ntibashaka n'abavuga butumwa bavuga uko kuri. Baratwanga, bakaturwanya, bakadusebya, bakadutuka, bakatuvuga nabi. Ibyo bituma Imana ibareka, kugira ngo umwuka w'ubushukanyi aba ari ukorera mu mitima yabo urusheho kubanangira imitima. Ubanangira imitima, barusheho kwizera ibinyoma. 12. Kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa, bakishimira ibyo kamere zabo zirarikiye, bakishimira iby'imibiri yabo yiyononamo, bakishimira ubugome, baze bacirweho iteka. Ariko 13, Pawulo avuze ku by'intore ngo ariko bene data bakundwa n'umwami wacu, dukuriye kubashimira Imana iteka, kuko uhereye mbere na mbere Imana yabatoranije agakiza, agaheshwa no kwezwa kuva ku mwuka no kwizera ukuri. Urumva ariko hano turi kuyungurura twerekana abakundwa ba Kristo b'ukuri n'abana bo kurimbuka uko bameze. Urumva ariko turi mu gihe cy'uyu mugome, Satani arakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo ibyanditswe bisohore. Ngarutse gato, murazi mwumvise amakuru yaturutse mu Bufaransa na za Espagne, hano Buraya hose bariho barakiraho isomo ryo kwigisha abana ubutinganyi, abana kuva umwana akiri umubebe, umwaka w'imyaka ine kuzamuka kugera imyaka 40, umwana agomba kuba afite kumenya uko ashobora kwihindura umukobwa ari umuhungu, n'ukuntu umuhungu yihindura umukobwa akihindura umuhungu. Nibyo bari kwigisha, uburyo bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ushobora gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu w'umugabo ukuruta so wakubyaye cyangwa se nyoko wakubyaye. Nibyo bagiye kwigisha mu mashuri yose, guhera muri za creche muri ibi bihugu by'i Buraya na Amerika. Urumva bariho barimika bwa bwami bwa Satani bw'uwo mugome ku mugaragaro. Hano muri leta ya Oklahoma mwabibonye biri gutambuka ku mavideo, ukuntu bamaze kurema igishushanyo cya Baphomet ni igishushanyo cya Satani. Freemason yamaze kubaka urusengero ku mugaragaro, rwamaze gushingwa, barukoreye inauguration, abaruyoboka ni benshi. Muribuka ko uyu muririmbyi w'umuhanzi Antichrist Beyonce nawe amaze gukingura urusengero rwiwe nk'umwamikazi w'ijuru n'isi, ndetse afite na Bibiliya yiwe n'abamuramya. Murumva ko ibyo byose bafite n'imbaraga zidasanzwe zo gukora ibitangaza. Bamenye ibanga, mbabwira ko ibyo byose biganisha he? Freemason n'itegeka isi, ni bya bihugu bitegeka isi. Bavuga ijambo rikijyana, ntawe bavuguruza, nibo bakoze ibyo byose, nibo babifinansa, nibo bateyeje imbere imigabane ya Afrika, Asia na Amerika y'Epfo. So aba bose rero target y'aba ba Freemason nta kindi uretse gukururira abategetsi b'ibihugu byose kuba muri iryo dini rya Freemason, bakaryinjiramo aba president bose b'ibihugu bya Afrika, bamwe babirimo ba Omar Bongo, ba Denis Sassou Nguesso, umwana wa Omar Bongo, perezida wa Gabon birimo, Sassou Nguesso birimo, n'abandi babirimo benshi. Aba perezida bose ba Afrika bagomba kuba ba Freemason bose. Kwinjira muri uyu ryo dini rya Freemason ngira ngo bimike ubwami bwa Satani ku mugaragaro mu bihugu byabo,
bizakangurira ko aba perezida nabo b'ibihugu byose bya Afrika na Europe hose bakangurira n'abayoboke bayobozi b'amadini nabo binjira muri Freemason ku nguvu bakabaha amabwiriza utazemerera amabwiriza ntabwo bazamwemerera ko akorera ku mugaragaro idini ayo ndetse bamwe mu bapastori babirimo ariko ni mwibanga babigira ubwiru ntibashobora kubibwira abayoboke babo bari muri Freemason mwibanga rikomeye cyane nibanga ryewe ku giti cye nabo babifatanije kandi kimenyimenye nuko ari nabakire abo bapastori sanga ari abakire mu bifatika bafite amafaranga menshi n'amamodoka n'ikini abo bose ubona bafite amadege n'ibiki nabari muri Freemason izo favere bazihabwa na Freemason bigatuma rero abo bapastori nabo bagomba kwinjira mu maeglise bagakangurira abayoboke babo kuyoboka idini rya Freemason kuri sensibiliza rikaba abayoboke bose b'amadini mu maeglise ayo maeglise murimo yose agomba gucengerwamo n'umwuka wa Freemason mwabyanga mwabyemera muzabona babarojistra mu maidentite yanyu mu makompyuta babaha amakarte yuko muri abamambre si ikindi no kugira ngo barepresente abamambre ba Freemason buri eglise igende ipresente abamaze kuba abamambre ba Freemason nibyo banga riri gukorwa na mu pasteur rero baha amafaranga ngo abure kubikora kuko barakenye barashonje ntibanyurwa nuko bari uza birokoka bino bintu n'utari muri izo nsengero wenyine wamaze kwikomereza kuri Kristo Yesu wenyine mu rugo rwiwe n'umuryango wiwe Yesu mugendana Yesu murarana Yesu wiyambaza n'uzabirokoka ariko mwebwe ababandi bo bakikomeza kujya muri aya maeglise ya dimanche ngo barashaka y'Imana ndababwijije ukuri ntago bazabirokoka muzaba abamambre ba Freemason mwabyanga mwabyemera ku nguvu kwa oda kandi biri gukorwa mu buryo bw'ubwiru birakorwa mu buryo bw'ibanga uwo mutego w'umushibuka abantu benshi bamaze kugwamo mu buryo batazi so kuza kuyu mugome rero kuri mu buryo bw'imbaraga za satani n'ibimenyetso n'ibitangaza ibiro kubivuga ntago turi kubibwira barimbuka twe turabibwira intore z'Imana kandi turazi ko ubutumwa tuvuga ari archive mu myaka izaza muzagenda muvuga muti ibi bintu bahati yarabivuze turapinga ariko turi kugenda tubona biri kugenda bisohora kuko nibindi twagiye tubabwira mu bihe bishize muriho muragenda mubona ko bigenda bisohora buri ubuhanuzi bwemerwa ruko busohoye igihe ubuvuze ntabwo abantu babwakira barabupinga ariko igihe cyabwo kigeze burasohora abantu bakavuga bati ibyo yavuze wa mugabo byarukuri nidusimbuka gato tukareba muri Timoteyo mukunze gusoma kino gisomwa cya Timoteyo wa kabiri kane umurongo wa mbere Timoteyo kane umurongo wa mbere musome mwere ku murongo wa mbere kuri kagiye reka mpere ku gice cya gatatu ku murongo gice ku murongo wa gatatu kuko murahazi kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabazaba barya yifuza kumva ibibanezeza baziguriza ababigisha bahuje n'irari ryabo icyo gihe rero turimo kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma ku ntore z'Imana rero ngo ariko wowe uho wirinde muri byose wemere kurengana uko umurimo w'umubwiriza w'ubutumwa bwiza usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana numva ko Pawulo hano agabishije Timoteyo amubwira ibizaba mu itorero rye ko abantu batazihanganira kumva inyigisho nzima kuko yabonaga ko imbere igihe kigiye kuza abantu bazagwa muri icyo gihe cy'aba Timoteyo bakanga kumva inyigisho nzima ahubwo amatwi azaba abarya yifuza kumva ibibanezeza this moment niko bimeze murabona ko abantu n'ubu amatwi abarya amatwi arabarya bari inyuma y'abantu babirukanka inyuma ngo bagiye mu ivugabutumwa ngo bagiye ngo kumva ko babahanurira ngo babasengere babakorere ibitangaza amatwi arabarya kuko barashaka kumva ibihwanye n'ibyirari ryabo ubuhanuzi bw'ibinyoma ibitangaza by'ibinyoma abantu bafite inyota n'inzara yibyi kamere zirarikiye ntibanyurwa nuko bari ahubwo barajwe inshinga no kubona iby'imibiri irarikiye kuruta kubona iby'ubwami bw'Imana burarikiye porque iyo urebye mu by'ukuri gusengerwa siko gutuma usubizwa ahubwo kwizera kuko n'abatizera Kristo arabasubiza ivubira imvura babi nabeza kubifatika ariko icy'Imana ibitagetinga ku muntu n'ikiye
ni uguhindura imyumvire yawe n'ubugingo bwawe kugira ngo byomatane na Kristo. Niturangi nidusoma tukanyarukira muri Petero. Petero, urwandiko rwa Petero wa kabiri nawe avuga ku by'abigisha b'ibinyoma. Ndabasaba bene data buno butumwa mu bufatira umwanya mu bwumve kuko nubwo kubafasha kuyungurura ibya vre n'ibya fo abigisha b'ukuri n'ab'ibinyoma arabibabwiye. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri umurongo wa mbere ngo ariko nk'uko hariho abahanuzi b'ibinyoma badutse mu bwoko bw'Abisirayeli niko no muri mwe hazabaho abigisha b'ibinyoma bazazana rwihereranwe inyigisho zireme ibice zitera kurimbuka. Uku kwireme ibice kwatangiye mu itorero rya mbere ry'abizera ubwo batatanywaga abari bubakiye ku rufatiro rw'umwuka wera bagenda bapfa barashira ababakurikiye abigishwa babo bagiye bafungura amadini. Ni uku kwireme ibice niko mubona katoliki kwayo, isilamu kwayo, adventiste kwayo, temwe de Jehova, neo-apostolique, izo za assemblée de Dieu za vivante, za Zion, za restoration, za methodiste, za sinzi, buri muntu wese arabyuka mu gitondo agashinga eglise, undi agashinga eglise, undi agashinga eglise, undi agashinga eglise, undi agashinga eglise, bagasigaye bashwana, bagasigara bangana, bapfaki, bapfa abayoboke, bapfa abantu. Bapfa abantu ngo bamwe bagiye gusengera kwa naka abandi bagiye gusengera kwa naka ngibyibice. Ibi byose rero biberaho kugira ngo bigire gute bisohoze ibyanditswe kwireme ibice kwatangiye icyo gihe uno munsi murabona ko kumaze kuba ibikabyo. Ariko abari muri Kristo by'ukuri intore z'Imana nta bice bafite ahubwo babyumva kimwe. Babyumva kimwe bahuje umutima barakundana bashize hamwe baratabarana barafashanya baramenyana nta kwireme ibice guhari. Kuko eglise yabo ni Kristo aho basengera ni mukuri no mu mwuka urumva ntago bafite ibyo bapfa ntago bapfa amafaranga ntago bapfa adresse za maeglise ntago bapfa bayoboke ntacyo bafite bapfa bo barahamagarana ku matelefone bagasuhuzanya bafite okazio yo guhura barahura bagasenga bagasangira ibyo mwuka ibyo kurya by'umubiri ya bakikoreranira imitwaro bagatabarana mu bibazo bafite nta kwireme ibice kubarimo. Abari hanze y'amasengero z'iki gihe bafitanye ubumwe ariko abari muri izi nsengero bafitanye amatiku bafitanye inzangano bafitanye gupingana bafitanye kuryaryana bafitanye gusebanya bafitanye guhangana bafitanye gucyocyorana ngizi imbuto zabo. Yesu yaravuze ngo muzabamenyera kuki muzabamenyera ku mbuto zabo. Uyu mwanditsi akavuga ngo bazazana rwihereranwe inyigisho zireme ibice zitera kurimbuka bazihakana na shebuja babacunguye bizanire kurimbuka gutebutse ngo ingeso zabo zisoni nke benshi bazazikurikiza batukishe inzira y'ukuri. Murebye biri gukorwa hano hanze isoni zabo nkeya benshi barazikurikiza fati ndabikora kuko na pasiteri wanjye arabikora niko yanyigishije ya rumba bigana abana b'abantu ntago bakigana Kristo ntibatumbera Kristo. Intore rero zifite ko Kristo yazibwiye intore ziwe abamambre b'ijuru abana b'ubwami. Nidusoma muri Yohana wa mbere igice cya kane turabona neza ukuntu uyu mwanditsi Yohana nawe yagiye agaragaza uburyo intore zigomba kwitwara, no kuvuga abizera uko bagomba kwitwara. Iri ni ijambo ry'abizera si ry'abandi bari mu murongo wo kurimbuka bari mu nzira yo kurimbuka. Muri Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana kanze marebe abangabo barabwiwa bari mu mwuka wa Kristo bakundwa ntimwizere imyuka yose. Urumva ko harimo danger. Ntimwizere abahanuzi bose, ntimwizere abavuga butumwa bose, ntimwizere abapastore bose, ntimwizere ya aberekwa bose, ntimwizere inzozi zose, ntimwizere ibiriho byose, ntimwizere ibikorwa byose, ahubwo mugerageze iyo myuka ko yavuye kuma ngo kuko saba kundwa abari bene data abari muri Kristo bari kubwirwa kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. Ni igihe Yohana yabivugaga byari byaratangiye ariko hepfo nubwo abahaye uburondozi buto
iki ada ricyo kibamenyesha umwuka w'Imana umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri niwo wavuye ku Mana usibye ko ibi nubwo Yohana yabihuguragamo bene data n'abahanuzi b'ibinyoma kwa kundi Paul yavuze kare ngo na Satani agabura iby'Imana kigira marayika w'umucyo nawe arabivuga ibi ngibi ariko icyangombwa kugira ngo bamenye ni ubamenye aba bose ni iki ni papasi intego yabo ni iyihe baraganisha abantu he kunyungu zabo abantu babakurikire abantu babaramye abantu babasenge abantu babahora inyuma cyangwa se barohereza abantu kuri uyu Kristo Yesu wambaye umubiri akaza mu isi kugira ngo abantu abari we bayoboka ya rero bene data ndangiza ino audio Kristo abampera umugisha yari mwene so Laurent Bahati uri kubafasha mu by'umwuka kugira ngo mugire ubwenge mumenye iyi myuka mumenye uko murondora mumenye uko murobanura mumenye uko mugosora muve muri ba bantu babibyanditswe by'abantu badasoma bibiliya niyo nkuguro ngiye kubaha abantu badasoma bibiliya bumva ubutumwa burumva ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo imbuto nawe ubwawe ntuzizi zawe buravuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo nawe izawe ntazuzi izo ufite ntazuzi ngwerega ngo byaranditswe ngo hazabaho amadini menshi ubisomahe nta byazina izo ni imvugo z'abantu badasoma bibiliya mumbabare ukoresheje ijambo n'abantu babaswa batafite ibyanditswe nk'ibi byanditswe byose biravuga birarondora ariko abantu ntibabisoma ntibabizi ntibabivuga rero mwirinde ko tubabera abantu mwumva ko hari abantu bazajya babasomera bibiliya hariho abantu bazajya babigisha bibiliya namwe nimwisomere bibiliya mbafasha mbereka n'uburyo mushobora kujya musoma bibiliya tuvuge nk'amwe mufite amatelefone afite Android arafasha cyane mu kubona ikigisho ushobora kwandika muri mu gushakisha search kuri bibiliya yawe iri muri telefone ukandika ibinyoma inyigisho zivuga ku binyoma zose verse zikaza ukandika kwizera inyigisho nyandi verse zivuga ku kwizera zose zikaza ukandika gukiranuka cyangwa se ukandika amategeko cyangwa se ukandika 10 ibya 10 byose bikaza cyangwa se ukandika ubuntu ibisobanuro by'ubuntu byose bikaza ama verse yose ahita yisuka muri telefone yawe ya Android ni uburyo buri facile bwo kugira ngo si je furani uyisome kandi umenye n'ubusobanuro ama verse yose abivugaho uko abisobanura bikagufasha kumenya bibiliya ukandika no muri agenda yawe ama verse yose ari kugufasha so rero mwirinde he kuba abantu babasomera bibiliya kuvuga ngo mutegereje audio y'abahati mutegereje audio ya naka mutegereje audio ya naka ni byiza ko muyitegereje ariko nawe kora mu waye zose ugira umwete wiprogramme ku munsi uvuga uti uno munsi ngiye gusoma ku kintu cyitwa ibinyoma menye ibyo binyoma bibiri ivuga n'abahanuzi b'ibinyoma bameze bate verse zose tuzimena muri telefone yawe mu gushakisha cyangwa se muri search hanyuma ufate agenda wandika isaha imwe uza butahuye icyo cyangwa amasaha abiri ejo ufate indi sije ejo bundi ufate indi sije gutyo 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 uzasanga bibiliya warayihetuye yose ibyo muzaba mudasobanukirwa mutumva neza muzatubaza muri inbox cyangwa mutubaze muri groupe ya WhatsApp tuzabafasha nicyo twabakangurira bitari ibyo vraiment Yesu aravuga ngo azayobya benshi bishobotse no mu ntore zima nimba uri mu ntore rero z'Imana umwuka ukuyobya uri hafi ya urakwegereye cyane mu gihe cyose waba udafite inyota n'inzara y'ibya Kristo tuzakomeza iki kiganiro cyacu minsi iri imbere ariko sinzajya nkora audio kandi buri munsi ko mbashaka ngo iyo nakoze mubanze muyimetrize muyumve mwitonze muyifatiye umwanya ya muyifatiye umwanya muyisobanukirwe so umwami Yesu Kristo abamugisha ni mwene so Laurent Bahati munyigisho z'ishuri rya bibiliya kuri internet ariyo BTB Back to the Bible Kristo abane namwe kuri telefone guteranya 6 8 41 51 49 Kristo abagirire neza.